ariko muvuga ngo yankoze mu gitsina agiye kunsengera vraiment atankura mu gitsina ati mbona bazanye ubugarakoza amararya biriya byose ni imipango yo kugira ngo basenye ibyo mvuga abo nubatse imitima abo nigisha ijambo ry'Imana no kugira ngo iriya nzita zubakwa barangira uko banahamagara garibu ngo nimfunge ubyo barayihamagaye yafashe yagiye kuri YouTube aravuga ati mpamagaye umuyobozi mukuru wa Riba muvuga mu mazina ahamagara n'umuvugizi wa Ribu ahamagara Minaroke ahamagara umujyi wa Kigali na karere ka Kicukiro ati nimudufatire rize mu mufunge n'umwanzi w'igihugu ndabifite ibyo biganire bavuga gutyo barangira ati baramufunga imyaka iyi niyi batangira no gutanga imyaka ari umufunge bari bugire gute urumva kuntu ari ikibazo gikomeye kandi ibyo birakorwa ningirwa bapangoniza abapastori bari kuri za YouTube kananye ngiye kuri YouTube mvuga inkuru nziza maze kubivuga baragenda bakora inama ati inzu Elize ntazayubaka bakora inama ari abagabo bane oye mfite nibiganiro mfite nibiganiro bivugira ngo ngo Elize ngo hari ngo bigarasha ngo hari abantu ngo babanze ibigihugu ngo bamubwira amagambo ngo yo gusebya leta ngo bakamuha amafaranga ngo agiye kubaka inzu ngo hari umuntu muhaye kibanza ngo mwagize gute ngo ntazabyubaka undi aravuga ati ndarahiye do kandi ngo ni prophète ni bishop itwa ariko umuntu wasomye bibiliya kayibumbura my friend none umuntu wageze ku rwego asezeranya abageni wageze igihatanga igaburo ryera wageze ku rwego akora inshingano z'idini ukagera ku rwego rwo gukora ibyo bintu none ukagera ku rwego akanwa kawe kirwa kavuma gahumanya kanduza gateranya imiryango kababaza ababyeyi kababaza abantu ariko iki cyaha ariko abantu bajya ntago mbiza bashobora kuba abantu hari ikintu baba baratakaje genekeza ko hari ikintu abantu batakaje mu bwonko batakije ngiye nicyo ndi gushaka gukubaza rero buriya kuva na kare buri munsi hari umugabo umwegeza abwira undi amamage kuri telefone arambwira ngo nuramuka upfuye abantu bazakuvugaho iki si nk'ibyo byose se tekereza umuntu wirirwa mu nkuru zimeze kure aramutse apfuye yavugwaho iki oya reba ariko banza n'abana ko batagira isoni uziko hari igihe ureba komanteri umuntu agakora ikiganiro ukareba komanteri kuva kuyambere kuyagira kuyanyuma batuka umuntu bambwiye ko uri muzima uratekereza wumva nta bwoba mbese birasoza rya jambo riri muri bibiliya rivuga ngo oya ndabazi bari ni intumwa za satani icyo zigamije ni ugusenya umurimo w'Imana n'abakozi b'Imana bafite bavuye naho bageze nge ntago ntabwo nshobora kubite ariko nubuza abantu amahoro ukabuza abantu ituze ukabuza abantu ibyishimo n'ukuri Imana izagukumbanya izagukuraho izemera satani agukureho uveho kandi ikibabaje disi uwo muntu akanarimbuka kandi usize n'inkuru mbi gusa se none se ubu wakagira Imana we tujye tuvuge ega abahanzi ba kera nabyumva n'uzabyumva rero biririmbye ngo mbese wabusize inkuru kimusoze ngo wabugiye bavuga ngo wari ruvumwa ngo cyangwa waba usize inkuru mbi musozi ongera ngo n'abana bawe zaburi nshya yes bakunze zaburi nshya turabasuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo ndabifuriza amahoro y'Imana ngo abane nawe yitwa Plaisir Ntaganzwa ndi kumwe n'umukozi w'Imana bravo Plaisir muraho neza amakuru turashimira Imana muri zaburi muraho turakomeye natwe turaho kandi biragaraga ko muraho amen nishimiye kugera muri no studio yawe urakoze cyane byiza cyane Imana iguhe umugisha birasa neza pe meze neza rwose urakoze umuntu baragerageje kugira ngo areke kubyibura yakora ibintu bisa neza watanga ni ibintu byiza utanga ibintu byiza nubwo wenda abantu babirwanya ariko n'abantu ntabwo ntago ari Imana uri Imana itakurwanije kurwanya ko abantu ntacyo byatanga ntaje byatanga ariko urumva no kuba naranyuze mu buriya hari ibintu ukora kugira ngo ubahishe abantu baba barakureze yego urumva nanyuze kuri televiziyo y'u Rwanda nanyuze kuri televiziyo BTL na n'ubu nyiriho urumva rero guca mu bitangazamakuru nk'ibyo hari ibyo ureba hari ibyo ukopera ukabyongera ku byo usanzwe uzi warangiza ukaza ukabikora nyine kugira ngo bibe bisa neza ikintu kinejeje nuko nyine kera abantu bajyaga bavuga ko barakora ibintu byabo nyine ubona bidasobanutse ugasanga uburyo bambara ibintu bidasobanutse aho batuye ntiyasobanutse ariko uyu munsi wa none biba binesheje kubona umuntu agira studio nk'iyi ngiyi
ari umukristo ahanyuze ijambo ry'Imana ariko ikabinasa neza no mu gishikomeye cyane. Mbo buriya rero nuko nyine byajyanaga n'igihe abantu bari barimo kandi nabo bavugaga ngo barakore ngo nibasa neza nabo ntibasaga neza mu banyarwanda bakera burya kweze gusirimutse ku mu gihe cya Perezida Kagame katubyemeranye gutyo. Noneho rero bakavuga ko wenda badasobanutse kubera bambaraga imyenda imeze ukuntu itajyanye n'iyabandi bambara, bakambara imyenda miremire urumva bakambara imyenda miremire ariko ubundi nta muntu utagomba gusirimuka. Ikindi mu bijyanye n'ubukristo ntago bukuraho uko uri mu gihugu kijyana n'iterambere niba igihugu gitera imbere n'abakristo bagomba gutera imbere, ntagomba rero gusa nabi kubera ko uri umukristo. Uzi ko buriya n'ijambo ry'Imana ariko risaba abantu ko bagomba kuba bameze neza kugira ngo ibyo uvuga n'ese niba ugiye kubwiriza umuntu hari imyambaro ushobora kuba wambaye wabwiriza umuntu akagusuzugurira icyo si uyu muntu utazi no kwiyambika, utazi gukaraba, utazi kwiyogoshesha aravuga iki? Reka izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Rihabwe icyubahiro kuko ni nawe ubwawe ubwite sinumvumbwa n'umuntu ku giti cye. Akaga studio umuntu yakarebye ari wese niyakabonye kuri YouTube nyine karamukanga kandi nyine mbona gerageje kugakora kandi umuntu agashyiramo n'amafaranga ntago umuntu akwiye kubikora. Ntabwo byiza bipfa kwizana. Rero ndagira ngo ntange ikaze ku bantu bose badukurikiye, mbashishikariza kuza gukurikira iki kiganiro kuko nzi neza yuko ari benshi kibuze kungura. Ariko mbere y'uko dutangira ndagira mbabwire ko hari company yitwa Main Tours Limited, ni company ifasha abantu kubona amazu yo gukodesha, ama apartement yo gukodesha, amamodoka yo gukodesha, ndetse bakata n'amatike y'indege, hanyuma bakaba banafasha groupe y'abantu batandukanye kuba batembera ndetse no kuba bagira ibintu byinshi wenda babasha kubona muri services zitandukanye. Ukeneye rero imwe muri izo services Main Tours Limited bakora, ushobora kugana ahitwa kuri Sainte Famille, bafite aho bakorera, ukaba wagana ku biro byabo cyangwa se ukabahamagara kuri 0788 37 69 69, bakabigufashamo. Hanyuma nagiye nibusabona ko Zabonesha Media dufata amashusho y'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, haba ku makorali, haba ku bahanzi, haba ku magroupe atandukanye, tukabikora ku giciro kiri hasi rwose. Ukeneye sonorisation nziza, ukeneye kuba wabona amafoto ndetse na video bikoze neza bitewe n'ibirori wagize, cyangwa ukabakenera live streaming, izo services zose tubasha kuziha abantu kandi tukazibaha tutabahenze. Nyemera rero wowe uzakeneye imwe muri izo services uzaduhamagare kuri 0786 38 80 10. Reka rero munyemere nakire umukozi w'Imana Elise atangira dusengera Imana hanyuma tuganire. Aha, urabona rero mu bijyanye no kwamamaza byari bikwiriye kandi byari bikenewe kuko izi YouTube channels zirebwa n'abantu benshi kandi ikindi zigera ku isi hose. Buriya uruzi ko nta televiziyo dufite mu Rwanda igera ku isi hose, ntayo. Nyinshi zigarukira muri Afurika ziri kuri kanali Plus, aho irango zigera iburayi nabyo ni igiciro kirekire cyane. Buriya na televiziyo y'u Rwanda nibaza kwitagira ku isi hose, oya. Ariko YouTube igera ku isi hose. Umva ikindi cyiza cya YouTube rero nuko wibagiwe nimero usubiza inyuma ukazumva cyane, ariko buriya itangazamakuru risanzwe publicity iba yatambutse. Yego, ariko bisanga uzategereza undi munsi bazayigarura. Bigatuma rero kwamamaza kuri YouTube ari uburyo bwiza bwiza kandi bwizewe bugira umusaruro. Yewe, nanjye buriya mfite inganda mpagarariye n'amamaza. Nari kwamamaza kabisa nkabona uruganda rukora amabati. Ahubwo nzagushaka unkorere utujingo tumeze neza two kwamamaza. Nzatugukorera rwose. Nizi numaze mwigihe. Yego. Ni karibu rero n'isengesho hanyuma tujye tuganira. Reka dusenge. Twubaha Imana mu izina rya Yesu Kristo rifite ubutwari, izina rifite imbaraga. Mana ndagushimye, ndaguhimbaje kwira neza kwawe, imbabazi zawe zihora kuri twebwe. Waraturinze, warinze abayobozi ba Zaburi, uraturindubana natwe mu ntambara nyinshi zitandukanye. Byose utubera Imana, uraturinda ko twakwizeye nk'Imana iturinda kandi bana natwe mu buzima bwa buri munsi. Tugufite nta kibazo dufite, nta bwoba, ntiduhungabanye, n'ibisakuza byose ntacyo bidutwaye kuko turi mu bwisho bw'isumba byose. Zaburi ya 91 ikabivuga ngo uba mu rwisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Uri Imana izi kurinda kandi uri Imana ibana natwe, warinze abadukurikiye, twese ubana natwe, tugirira neza. Nyemere rero kubw'uyu mwanya mwiza tugiye kuganira iki kiganiro gifashe buri umwe wese uri bucyumve.
ntagire ukomerekera muri cyo kandi wakumva ibyamukomeretsa nawe ahubwo imubere uburyo kugira ngo yige kandi bimufashe kumenya uburyo akwiriye kwitwara muri sosiyete no kugira ngo abashe gutegura ubuzima bwe mu kuzabana n'umwami Imana. Urakoze rero, tuguha ikaze na karibu mu mitima yacu, dufashe ubaza umuhe ibikwiriye byo kubaza nange umpe ibyo mubwira abantu, turabwira abanyabwenge, turabwira abakire, turabwira boroheje, turabwira buri muntu wese udukurikiranye, turabwira abize teoloji kurenza ibyo twebwe tuzi, turabwira abantu b'ingeri zose, abo bantu bose ni gute bahembuka kandi banezezwa n'ibyo tuganiriye. Nyemerera rero umwuka wera ni ubikora ni udushoboza kuvuga iby'ubwenge kandi kuvuga ibyo abantu bakeneye byaburutse imitima kandi bikabakomeza. Urakoze kuba natwe mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Amen. Elize, uyu munsi nifuje ko tuganira uri umuntu maze igihe kinini mu itangazamakuru nk'uko wakomeje kugenda ubitubwira. Uri umuntu maze igihe kinini mu murimo w'Imana ku bantu batakuzi. Uri umuntu wabanye n'abakozi Imana batandukanye barimo uwitwa Apotre Yongwe. Mu gihe Imana yajyaga imukoresha ibitangaza bigiye bitandukanye kiri muri ADPR icyo gihe mwari kumwe wenda waza no kwitubwiraho kandi yamukoreshaga neza cyane Imana rwose cyane yarafite impano idasanzwe nkuko akomeje kubimbwira yo kwizera no gutegeka mu izina rya Yesu ibitangaza bigakoreka. Wabanye n'abitwa ba Rugagi, wabanye n'abitwa ba Pasteur Mugabo, abantu bagiye batandukanye mu bihe bya kera kandi icyo gihe Imana yarakoraga umurimo w'Imana warakurekeraga kandi bikagenda neza. N'uyu munsi wa none baracyakora umurimo reka byite gutyo nawe uracyari mu murimo w'Imana. Impamvu rero y'ikiganiro nifuje gukora nuko narebye nkasanga mu mpande zose urahari. Itangazamakuru ufite experience ikomeye cyane, uri umuntu wakoze muri televiziyo Rwanda nkuko bitubwiye, uri kuri BTN uyu munsi, ufite chaîne ikomeye Isaro TV, hanyuma ukaba n'umukozi w'Imana umunyamasengesho. Nifuje kukubaza ikibazo kigira kiti, kubera iki uyu munsi wa none abitwa abakozi b'Imana abari mu gisata kivuga utumwa cyangwa se cyo kwitirirwa umurimo w'Imana aribo navuga ngo Satani arimo arakoresha kugira ngo izina ry'Imana ritukwe. Satani akoresheje abitwa abakozi b'Imana mu gusebya abandi bakozi b'Imana. Ikibazo cyane nuko giteye muri rusange turaza kukidevelopa wenda havemo ibindi byinshi ariko ngiyi topic nifuzaga ko tuganiraho. Urakoze cyane Imana iguha umugisha. Satani arwanya abantu b'Imana b'Imana yaremye. Yego. Noneho by'umwihariko ikarwanya umurimo w'Imana. Yego. Mu kurwanya umurimo w'Imana rero ntago Satani aziyizira ku giti cye. Buriya nibaka kubeshye abantu bajye bashushanya Satani afite amahembe, afite amaso atukuye, afite ukuntu ameze ukuntu uje ubibona igisho kimeze nabi cyane. Ariko mu by'ukuri biriya no kwimagine wenda bakabisanisha no kuba Satani yaba ari umugome nyine. Noneho kugira ngo bagaragaze isura y'ubugome bwe bakamuha amahembe menshi, bakamuha ibintu bigiye bitandukanye. Ariko kuva kera Satani yagiye akoresha abantu anyura mu bantu kuko Satani ni ikiremwa kitaboneshwa amaso. Yego. Ni wabonye Satani ubwo nayo wabahindu ntabwo ubucyambaye uyu mubiri twambaye. Niyo nari kugira ngo Satani akoreshe abantu si kenshi akoresha imyuka ize yigenza gutyo gusa. Satani akoresha abantu bambaye umubiri kimwe nuko nta mudayimoni ufata umuntu adafite uwamumwohererejemo. Wari ubizi ibyo ngibyo? Nta dayimoni ushobora kwinjira mu muntu ibaho itoherejwe n'umuntu itatumwe n'umuntu. Nubona umuntu yafashwe n'abadayimoni menya ko hari umuntu ubashumurijemo uwo muntu kuko dayimoni rwose murahura mu nzira ikigendera ntishobora kukwinjiramo kereka ari Satani uvuze ati cyangwa ari imyuka ikuri iyo dayimoni uvuze ati mwinjiyemo. Ariko burya abantu bose barwara abadayimoni n'abantu babashyiramo abadayimoni bakontrola ayo madayimoni bakayakoresha na Satani rakoresha abantu mu buryo kugira ngo basenye umurimo w'Imana kandi ntazakoresha umuntu utarigeze umenya Bibiliya ntanubwo azakoresha umuntu utarigeze umenya ijambo ry'Imana. Oya, azakoresha abantu bizeraga na ba bantu badafite ubumenyi kumva mfite titre nkangerize buriya nshobora kuyobya abantu benshi Satani yabishatse kubera ko hari abantu bafite ukuntu banyizera. Yego. Satani rakaba yanyuriramo mu buryo bwo kugira ngo agire gute kugira ngo abashe kurogoya cyangwa se guteza ibibazo ahantu bigatuma rakoresha abitwa nabitiwe. Twibukiranye neza ko Yuda yabanye na Yesu
mu byukuri abona ibitangaza Yesu yakoraga kuko burya Yuda yapfuye yiyahuye yaramaze kubona imirimo ya nyuma Yesu yakoze umurimo Yuda tabonye wenda nukuzuka kwa Yesu n'amabwiriza yahaye intumwa ariko indi mirimo yose Yesu yakoraga Yuda yarayibonaga ariko ntibyatumye atabirengaho aramugambanira ati se turamubwirwa n'iki ati ndi mu muhobere aranabigambirira rwose ati ndi bugire gute ndi mu muhobere yego kuva kera rero abantu b'Imana bagiye bageragezwa nabiyambitse umwambaro tubyumvikana ko babiyambitse umwambaro ariko kuko buri umuntu w'Imana nyayo cyangwa umukozi w'Imana abanyawe ntashobora guteshwa ku ijambo ry'Imana ngo akore nabi ahubwo akora nabi kubera ko nubundi aba yarahagurutse nabi ntago aba yaramumenye abona Pawulo yagiye abavugaho ngo ni intumwa za Satani ngo ziza ziyambitse urwo intama kandi imbere ari iki ari amasega handa kavuga ngo mugende mufite ubwenge buriya rero nirwo ruhare Satani afite mu gukoresha abantu kurwanya no gusenya umurimo w'Imana no gusenya abakozi b'Imana agakoresha ibiteye isoni agakoresha amagambo umuntu atashobora gutinyuka ukimagina nyine umuntu wamenye Imana akaba yavuga ibintu umuntu utaramenye Imana atavuga birababaje kuba hanze mu bo twita abapagani hari ibyaha badashobora gukora yego neza ubu tuvugishije ukuri ntituri kuri za social media tuvuga za YouTube kuri YouTube se wari wabona aba bastari biririmbira indirimbo zisanzwe aba bifotoza amafoto ameze ukuntu baba Slay Queen yego wari wabona baza kurira abantu babatuka babavugiriza indirimbo oyawo oyawo yazaza ivugira ibintu bijyanye n'ibimuha views cyangwa se nibituma abantu bakomeza kumwumva yego ariko wari wabona aba bararayidamani aba ba Bruce Melody aba ba naba bahanzi bose bakomeye baba star barabona baza gutuka abantu oya barabona baza kurira bitwa ngo nabakozi b'Imana oya rwose oya oya Satani rero azaza azaza yigize nigeze mbona filime imwe abantu bakinye ya Yesu bamubamba yego filime bagiye bazikina mu buryo butandukanye zirahari none hari umudayimoni wagendaga anyura mu bantu abashyira nk'amaranga mutima y'ubugome ku buryo nta muntu umwe aciraga ka rutega Yesu kuri yavuga ati mutange ni umubambe amaraso ye azatubazweho ni mutubamburire babara abantu ibiki n'ibiki cya Satani kigenda kizenguruka muri abo bantu sinzi niyo filime warayibonye kigenda kinyura mu bantu kibasiga imyuka y'ubugome no kwiyanga no kwiheba no kwihararukwa iteka ryose rero mu murimo w'Imana tuzarwanywa n'abitwa ko ari abo bakozi b'Imana bagambiriye inyungu hari n'abazabikora batagambiriye inyungu mu murimo w'Imana mu kurwana umurimo w'Imana akumve ikintu bikomeye hari abazarwana bashaka inyungu hari abazarwana badashaka inyungu kubera ko Satani ari kugira gute ari kubakoresha nkuko mu buzima busanzwe tugira abantu baruga abantu ntacyo babahoye ntacyo babapfa akamuruga akamwica kubera ko umuntu ari inzobi cyangwa kubera ko ibintu bimubwiye ngo icuri ya muntu tugira abantu benshi bapfa mu ngo buryo umuntu akamwica nta kindi kintu kindi bapfuye ahubwo bapfuye iki nako abikoreye iki ya myuka imurimo ngukora imutegeka kugira ibyo akora imutegeka kwica abantu no mu rusengero tuzabagira nibyo mubona nibikeya muzabona nibindi abantu babikore bashinyese Yesu ntibamushinjaga ibinyoma umunsi wa mbere atangira kuvuga ubutumwa avuye mu butayo yabitangiriye hari ku isabato mu rusengero mu sinagogi ahantu ahageze nibwo bwa mbere yigishije amagambo avanga umwuka witeye kuri kurigi ngo yantumye ngo kubwira imbohe ko zibohowe urabyumva ngo yantumye kubwira abantu ko umwaka w'imbabazi batangira kuvuga ngo n'umuki n'umuki umwuka w'Imana ngo urikurinde ngo urikurinde batangira kuvuga bajurajura noneho arangije yumvishe ukuntu bari kujurajura bimyoza abandi ngo avuze amagambo y'ukuri atari ibyo bintu bimuri yemera umwuka w'Imana kuri wowe mu ruhe rwego noneho amaze kwegera imbere aravuga ati ibyahanuwe birasohoye urabyumvise atangira kubabwira barangije umunsi wa mbere atangira kuvuga ubutumwa bwa mbere atinyutse gutangira kuvuga ubutumwa bahise yahise asohoka mu rusengero asohoka bamuvugiriza induru ni abanyedini bayoboye idini unatekereza ko bamuteguriye amagambo ari bwigisha atari Yesu wayiteguriye bamutega umutego bamuha amagambo kugira ngo aje kwishinja kwivuga uwo ariwe kuko byarahwihwiswaga bari bazi uburyo aje bamuhanura ibiki n'ibiki ariko reka tumutege uyu mutego atereka twumve ko nawe atinyuka kubyivugira ku mwuka w'Uwiteka ari kuri we barangije bamusohora bashaka kumujugunya ku manga y'iki y'umusozi aracyamika uwo munsi nibwo yahise amanuka atangira gutoranya intumwa ahera kuri Petero amusanze ku ntuza ari maro bigenze bite abo ntibitwaga ko bahagarariye Imana
so bateguye umuzingo w'ibyo ari ubasomere yego so batangiye kuvuga ngo uyita ngo nguwe muhemano kuriho nkande atangira urugamba rw'ibigeragezo kuko uno batangira kumugenza bamurega arabuza abantu gusora aragandisha abantu kugeza ubwo umupagani ni Herode ninde harya ni Herode ninde di bamujya bagiye bamugiye kumurega aravuga ati giye nsanzu uyu mugabo ntacyo ntacya mu byo mumurega ntacya ngo yango aragifite ngo twego tubohorere baraba tegereza kuba umuntu utazi imana avuga ati umucamanza yewe ndebye muri dosiye sanga ntacyagiye hari ariko abanyamadini barapushinga mpaka Yesu bamugereje hehe kumusaraba ariko bariya bitirirwa izina ry'Imana cyangwa se bariya bamwishe bari bafite impamvu yo kumwica hari impamvu yo gusohoza isezerano oya siyandi kuvuga icyo bamurwanyirizaga ni ikintu cyumvikana kuko yaza bavugaga yuko aje gukura amategeko bavugaga yuko aje gukura ibyo bitambo n'amaturo kandi ibyo byari bibatunze byagaragaraye ko ashaka kubakura nyine ku mugati cyangwa se kumubereho nicyo bamuzizaga n'ubundi kuko urabona nk'igihe bajya gucururiza mu rusengero rw'i Yerusalemu burya bakwepaga imisoro hari imisoro myinshi noneho barema isoko mu rusengero bavuga ati nta uzatinyuka gusoresha mu rusengero kuko icyo gihe urusengero rwarubahagwa n'ibitambo byatangwaga byarubahagwa cyane burya birya bintu Yesu yamenye mu rusengero ntabwo yamenye kubera ko bari babituye ntabwo bari baje kubicururiza hehe mu rusengero ariko yavuze ngo ntabwo inzu yanjye yahindutse isenga y'iki yabambuze yego uri kubyumva nibyo bamuzizaga ko kubijyanye n'amafaranga ibijyanye nuko avuga ati niwe gitambo gikuru kiruta ibindi akuraho iby'ubutambo urumva inyigisho z'abatambyi babagaho batarya badahinga batunzwe n'abantu Yesu aje kubikuraho yego nicyo nyine cyatumye bamuhiga bamuhura mugambanira ariko nabiki gihe nubarebe urasanga bari muri uwo muri bari muri uwo murongo cyane none se reka dufate nk'urugero kuri aya ma YouTube yego nubona YouTube iri gusebya abantu baragenda bagafata umuntu bakamugura kubera ko urabizi ko YouTube amagambo umuntu yavuze amagambo agakundwa arabihemberwa baragenda bagafata umuntu bakamwishyura bakabwira ati twe turaguhaye amafaranga uvuga ibi ngibi hari cano imwe hari cano imwe rwose na nayeretse inzego zibishinzwe bafashe umukobwa mwiza mwiza koko bamuha ibihumbi bitanu ariko umukobwa yari indaya yego araza ariyambura akuramo ikariso nako akuramo imyenda yose asigana ikariso ari rukanga ngo umupfumu aramusajije nako ngo yahemukiye umuntu ngo umuntu aramusajije ari rukanga agenda yikurunga ahantu nza guhamagara nyirica no tuza no kubonana ndamuzana ibiriya bintu ni ibiki ati musaza turabona tuba dushaka ibirayi aturiye ibiriya bikobwa ni ibirara nyine by'indaya ugikubita bitanu kikaza kikiyambura ubusa nuko yambwiye twari turi kumwe n'umuhungu witwa Karabo k'Imana bimbwiye tubiganira n'uwo muntu yambwiye ati ugikubita bitanu kikagenda kikavuga ubu uyu munsi none rero kugira ngo aba bantu bari ku ma YouTube barye aragushakaho ikintu gituma umuntu aza kukuvuga kugira ngo babashe kureba no mu madini none se waruzi ko hari abanyamadini bashobora gukoresha umuntu kugira ngo barwanye umuyobozi runaka ubyo vati twe turashaka runaka avaho urukubyumva ntiwagiye ubona nko muri ADPR mu minsi yashize hari abantu bishyiraga hamwe bakajya ku ma YouTube araba pasteli barakoraga umurimo w'Imana ngo ntidushaka Isaiah yaje kwangiza umurimo w'Imana wagiye ubibona se yego abantu rero mu byiciro byose babamo ariko noho mu murimo w'Imana byo birababaje cyane impamvu yobaje nuko abantu baza barega umuntu ibinyoma cyangwa bashinze umuntu ibinyoma kugira ngo bagire icyo bageraho kubera ko bivuzwe n'umuntu rero babona ko ngo yigeze avuga iby'Imana bakagira ngo niko kuri bakabyakira gutyo ntabwo rero abashakaga indamu bahize Yesu cyane no mu buzima busanzwe nta muntu udakora ikintu afitemo inyungu hano hanze ariko ibyo ngibyo ni abantu badafite nyine uburere n'ubumuntu n'ijambo ry'Imana ryakomereye muri bo ko ijambo ry'Imana risaba abantu ko bakwiriye gukundana ngo ukunde mugenzi we nk'uko wikunda iyo ukunze mugenzi we nk'uko wikunda ntumwifuriza ibibi iyo ubona rero umuntu tunakureho urujije abantu babyumve ntabwo umukozi w'Imana akora kuriye uwari we wese wakwandarika abantu wavuga amagambo mabi ntabwo umukozi w'Imana ashinzwe kuvuga amagambo meza ushobora gucyaha nibyo muri bibiliya itwereka abantu bagiye bacyaha buriya Yosuwa ntabwo yigeze akora nk'uko Mose yakoze Yosuwa yaravuze ati Yesu Mose mwaramubonye yabagiriye imbabazi Imana yabakuye mu Egiputa ibambutse inyanja itukura ifata inyanja irayisatura amazi ajya hakurya ndajya hakuno ira amazi arakama turambuka murabibona twabonye inkoko twagiye turya inyama muri manu twanyweye amazi n'iki mutabonye umutipe yafashe inkota burya Yosuwa yayoboje abantu inkota
yavuze ati utagenda uko Imana ibishaka ndamukata niryo tegeko Yosua yitwaje Yosua ntabwo agendeye ku mategeko menshi Mose yari afite oya yarabwiye ati niki mutabonye se ko twahagurukanye nange nari kumwe namwe ugerageza ndamwica batinya inkota kandi nubwo bose batageze ariko byibura Yosua afite abantu yagereje hehe Kanani yego umukozi w'Imana witwa nani uriya wari bunyage Nehemia Nehemia ageze igihe atekereza ku murimo w'iwabo atekereza umurimo w'Imana atekereza agenda yakira amakuru ko umurimo w'Imana abantu bawangije yiyiriza ubusasaba uruhushya umwami ngo yagenda asanga inzu y'Imana abantu bayihinduye barayangije Imana bayangishije abantu Bibiliya ikatubwira ngo Nehemia azabiranwa n'umubabaro hakubita abantu ngo akajya apfura abagabo ubwanwa abandi akabakubita ibipfunsi ati nimwe mwangishije Imana rubanda Wira Nehemia yarabakubiza amaze kubakubita avuga ati ibintu ntibihagije mwese ndabatoza igisirikare buri wese arajya ajya kuzana urwondo ajya kuzana itafari afite n'inkota ibintu mwagiye mubamo byo kujenjeka buri habamo no gucyaha umukozi w'Imana ashobora gucyaha koko kubera ibintu biri kuri za YouTube nange arije njye ndakara nkacyaha nkavuga n'umujinya ndetse n'uburakari ariko butarimo gutukana no kurwana oya aho biri muvuga ati ibintu nimusigeho umukozi w'Imana rero afite ibintu bibiri kwigisha abantu ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bubohora kandi bumuteguza kuba umuntu muzima mwisi ariko bumuteguza no kuzajya kubana na Yesu kuko ushobora kuba umuntu muzima mwisi n'ugirana ikibazo n'abantu ariko ntugiye mu ijuru witwararitse amategeko y'isi n'imigenzo y'isi ariko n'ijuru kwitwararika ijuru idusaba ko twitwararika neza ariko noneho ryo rikarenza amategeko y'isi kuko hari ibyo amategeko y'isi yemera ijuru itemera Nawe vati mwubahirize isi mutuyemo muyikorere neza ariko munakorere niki njuju niki mukozi w'Imana akwiriye kuba avuga noneho nyuma yaho hakazanamo nako kurakara kwibuka ko hari umukozi w'Imana wahanwe wari umutambyi yitwaga Eli yego Eli uziko Imana yambwiye ati inkota ndakwica kubera ko abana bawe bakora ibyaha babase bagenda bagafata inkota bakajya kujomba mu gisafuriya cy'inyama bakazijabura inyama z'abatambyi ngo hari nabo bafataga abakobwa bakasambanira hafi ihema ry'ibo naniro Imana iravuga ati ndakwica kuko warebereye buriya tugomba gucyaha nibyo ariko hari tutarengera gutukana kwinjira mu buzima bw'abantu bwite runaka buriya ijambo ry'Imana hari naho rijya guhuza n'isi buriya mwitangazamakuru habamo mu mategeko agenga umwuga w'itangazamakuru hari ukuvuga inkuru ifite ibimenyetso ku buryo bayikubaza nkatwe mwitangazamakuru giye gukora inkuru urugero uzajya uzibona ushaka kujya gukora inkuru wenda y'ikibazo kiri mu karere runaka meya cyangwa igitifu umurenge ntumusangeyo iyo utamusanzeyo ukora uburyo ki bwose muri buvugane kugira ngo atazakurega wabyumvise ukamwoherereza message nawe ukayishyira kuri televiziyo abantu bakayibona ntitwamwoherereje ubutumwa bugufi ntiyadusubiza yabasha kudusubiza yatagushubije rero itegeko rikwemerera gukora inkuru ugendeye ku bibazo by'abaturage n'ijisho ryawe y'ibyo byabonye mu itangazamakuru ariko bigasaba ngo namenyeshe urwo rwego ubu ufite n'ikimenyetso kigaragaza ko wamenyesheje guhamagara ntibihagije umuntu akumva bavuga ati twagerageje kumuhamagara ku murongo wa telefone ntiyabasha kutwitaba Muriya ya munyamakuru abakavarinza ubuzima bwe nubwo igitangazamakuru kugira ngo atazajya kuremeya atazarega ati hari igitangazamakuru cyavogereye akarere kanjye gikora inkuru zitabaho azakwereka abaturage bazafite icyo bavuga abaturage bahumanya bakavuga ibibazo byabo ukaba ufite niyo message y'umuyobozi utakuvugishije ashobora kutakuvugisha kuba kwabishaka cyangwa yari mu nama cyangwa yarahugiye mu bindi akavuga ati yadusubije gutya ko bagiye kubikora Burya umunyamakuru yagaragaje ya message meya arongera akazamuhamagara kuko byageze ku bayobozi be babibonye byonyine niki gituma atavugishije itangazamakuru urumva icyo kintu rero kiba gihari kivuga ngo kugaragaza inkuru y'ikintu ushobora kuzasobanura yego ubwo rero no mu buzima bw'ijambo ry'Imana amagambo yose tuvuga imbere y'Imana tuzayabazwa uko leta iguhamagara ugasobanura ibyo wakoze n'ibyo wavuze n'ijambo ry'Imana ritubwira ko buri muntu wese azagarara imbere y'Imana agasobanura ubuzima bwose yabayemo ntago twebwe tubereyeho kugonganisha abantu iyo utangiye kugonganisha abantu iyo utangiye kugonganisha abantu n'inzego kiriya gihe watangiye gukora iki watangiye gukora icyaha nyemerera twinjire noneho mu murimo w'Imana ariko ukorerwa by'umwihariko kuri izi mbuga zacu cyangwa se zino YouTube zacu no murimo munini cyane mugari nk'uko wakomeje kubivuga wambwiye uti televiziyo
zo mu Rwanda zifite iminara ntago zijya zibasha kugera mu mahanga ya kure, ariko izi YouTube channels zigera kure cyane ku buryo na message batambukijeho igera ahantu kure ku buryo uba wizeye neza yuko byakurikiwe n'abantu benshi. None hari n'ikindi kinano batazi, umunana na bidownloadinga akabihereza n'abantu bidownloadinze kuri flash cyangwa kuri memory card ku buryo usanga bituzwe n'abantu benshi cyane, bivuze ngo ni umuyoboro mwiza Imana yashyizeho kugira ngo ubutumwa bwiza bugere kure. Twinjire muri kino kintu rero cyo gushyira ubwambure hanze bw'abakozi b'Imana, bikaba bikizwe hanze n'ubundi n'abakozi b'Imana. Gushyira ubwambure hanze mvuga ni ukuvuga ibibi by'abakozi b'Imana ariko binavuzwe n'abitwa abakozi b'Imana. Ibi bintu nk'umuntu umaze kugira experience yasa umaze igihe kinini muri uno murimo, ubona byatangiye gute? Ese ni ibintu byahozeho? Ese ubona byaratewe n'iki? Bigeze hehe? Wenda kambere watangiye utubwira ko harimo amaramuko, sinzi niba ariko induruze guheraho, ariko uradusobanura neza kugira ngo n'umuntu udukurikiye cyane cyane abakiri batoya mu gakiza mu bintu byo gukurikira Imana babashe gusobanukirwa, bamenye nibyo bazajya bakurikira, bajye bamenya iki byishimo cyangwa umwuka ubyishinyoma. Urakoze cyane. Unavuze ati irivuga butumwa cyangwa se iyobokamana ribera kuri YouTube ni byiza, kuko nibyo ubamo nanjye ndiyo mbamo. Yego. Burya irindi ryo mu madini tubibamo turi nk'abakristo cyangwa twagira imirimo dukora, ariko ntabwo tuba tuzi ibyo hejuru cyane. Turavuga ibibonwa na buri muntu wese biri hanze. Yego. Ibintu byo kuri YouTube ni nabyo twanahereho nyine tuvugaho. Cyakoze tunashima YouTube buriye. Yatweretse ubwenge abantu bafite. Yego. YouTube yatweretse ubwenge abantu bafite. Inatwereka abitwa abakozi b'Imana n'abiyitirira umwambaro w'umukozi w'iki w'Imana. Donc byatumye tubasha kumenya abantu. Byatumye tumenya abantu. Yeah. Tumenya abantu zanzangano twavugaga zibera mu rwongorerano, zibera mu rwihisho ya mashyari. None abantu batangiye kuyaplika neza. Tangira kuyerekana ku isi hose ku buryo umuntu abasha kwibona bitamugoye. Urumva? Kandi noneho njyewe najyaga nibwira ko umuntu ashobora kugirira ishyari kubera ko mugira icyo mupfana cyangwa se mukora akazi kamwe, ntabwo ariko bigenda. Uyu munsi wa none nkanje hari abantu bamvuga kuri YouTube nubwo wagiye utabavugane na byiza, kandi nkunda kutajya gukunda no kubavugira nabihorera. Hari nk'abantu bamvuga kuri YouTube bamvuga nabi ujye ubabona. Nukuri nta numwe turabonana. Yuko da? Muri bariya bagabo ubona bamvuga bose. Njye nzi ko muziranye. Nta numwe turabonana. Nukuri kose imbere y'Imana isumba byose. Nta nuza akazi nkoro uretse ko mbona abandi kwamamaza cyangwa bakamona kuri YouTube. Nange sinza akazi bakora. Ariko umuntu akakugirira ishyari kubera ko abona mu biganiro wamamaza, kubera ko akubona kuri televiziyo, kubera ko abona hari ukundi kuntu bayeho. Ishyari rikazamuka mu muntu. Akaguhiga ntumenye ko aguhiga, ariko akazabikwereka hari kibaye. None se wowe uravuga ibyo ngibyo? Jyewe mu minsi yashize nibwo navuze nari ku Imana yaduhishe kureba umutima w'umuntu koko, kandi yanagize neza abantu bamarana. Nshuti yanjye, umuntu ni ikiremwa ushobora kubona nyuva ati ni umuntu waremye gutya, afite amaso hejuru atuma areba hasi, afite umwuka. Umuntu ukamusobanura gutyo, ukamusobanura ko azi kuvuga, niyo yabatavuga uko yabavuga kose ururimi rupfa kuba rusohora umwuka, aragenda. Umuntu afitemo ubushobozi kubaka inzu, gukora ibiganiro. Umuntu afitemo ubushobozi ushobora kugira ukuntu usobanura umuntu. Ariko hari ibintu biba mu mutima no mu bwonko utasobanura ku mwana w'umuntu. Aho ushobora kuba wararana n'umugore muryamanye afite gahunda yo kuzakwica, cyangwa ukaryamana n'umugabo mupfumbatana nta kibazo umugabo afite gahunda yo kuzagira gute yo kuzakwica. Kandi tujya tubibona, kumva ngo umugore yishe umugabo, umugabo yishe umugore, ntibaba babana se? Abantu rero bagendana ibintu byinshi, ariko ikintu kizakunezeza Brazil, uzanezezwe n'umuntu ugufitiye urwango agahita arugaragaza. Umunyarwanda aravuze ngo ibuye rigaragaye ntabwo ryica isuka. Buriya uzanezezwe n'umuntu wakwangaga ukabona bishyize ahagaragara. Burya kirya gihe uravuga ati kumbi uriya muntu yanyangaga. Ngenda nari mfite umusore nishyuriraga inzu, umugabo nishyuriraga inzu mu bice bya hano hafi ntuye. Namusanze ku muhanda saa tanu z'ijoro ari kumwe n'ubwana bubiri bw'ubuhungu, bamwita Rasta aho ntuye. Noneho uwo mugabo mbona abana udupira bikunjira, bameze ukuntu agenda abaganiriza n'abase bite ko muri hano.
ariko nari nsanzwe mubona uwo mugabo nyine ariko nari ntaramubona abana be nari ntarababona sinari nzi namakuru yego nabonaga ari umuntu wahoraga yasinze agenda dandabira navuga amagambo menshi none ngirira muwe babana batoya ati musaza atabana nabanje umugore yarabantanye ariko umuntu yaramuhaye amakuru ko umugore ngo amutanye abana babiri aragenda ubita imuteri hamuka numva ndababaye ndangije ndabwira nese mwabaga mu nzu yangahe ngo y'umunani ndabwira igihe nushaka ya 15 cyangwa ya 10 njye nyikwishyurira mwemerera ko nzajya muha amafaranga 2000 bya buri munsi byo kugura ibiryo ndabikora rwose yajyaga nabivuga natambuka turi mu gaba nyishyurira inzu noneho nshaka kwakizwa ntangira kujya mugendana mu rusengero aho tugiye umunsi umwe rero twari mu rusengero rw'inkuru nziza noneho bayi bantumiye ari ku cyumweru nagiye kuvuga ubutumwa Imana inkoresha ibitangaza nsengera abarwayi hakira abarwayi benshi turasohoka duhagaze mu iterani duhagaze hanze ku bantu bari guhoberana ngo ni mu nsengero iki kigabo ndacyanga kabisa mwishyurira inzu kandi nkamubona amafaranga yo kurya nanagiye nyabugogo mwibara umugurira imyenda kuko njye nacuruje imyenda yacago ngurisha shashi yuzuye imyenda ndayimuzanira ngo yambare ntago yagiraga imyenda ya kwambara ntituziranye namubonye ku muhanda ariko avugira imbere y'abapastori nabo twajyanye ngo munsengere ngo uyu mugabo ndamwanga ngo numva yapfa yego ko Yesu nahise numvushagarira bwinjiye kuri cano yange ari uwo mugabo umbwirenze kumukwereka numvisha ubushagarira bunyinjiye numva nshesha urumeza numva ndatunguwe ndamubaza ati unyangira iki se ese ngo buriya ngo ubona ngo ari we Imana ngo ikoresha kurusha abandi ngiye ngendebyo Imana iragukoresha wenyine ngo njye bya bintu ngiye ngo birandye Yesu umwami ye urcyo nkubwiye kandi yarafite inshingiro ryo kuyakunda ku muhanda hariya wanyuze ubabaze nk'umuntu witwa Rasta muramuzi unabaze tese we na Elizabeth hari giye nabihagaritse kumwishyurira akajya n'ubwo ati nzajya ngutuka kugeza igihe uzajya wanga gusohoka yego nuko kubera ko ntamwishyurira yewe ngere gihe rero mbona ndabihagarika kumwishyurira yego ndabihagarika ndamwihorera kuko nabonaga gukizwa byanze yego urumva ubwo nakantu gato ngo uhaye ko umuntu tudafite icyo dupfana wanagiriye ngire yimuwe ngo mwishyurire inzu yo kubamo muhe nibyo kurya urumva none ubwo nandi kwereka urugero rw'amashyari urugero rw'amashyari y'abantu sibyo abantu bagira amashyari ateye ubwoba uziko hano kuri YouTube ariko nishake muvuge no mu mazina hari umugabo witwa Misi yashize yaramvuze byo kumvuga birarangira ajya no gushaka abantu ajya gushaka umuntu w'umudamu ngo azanse bya mvuge arabikora ariko naje gutungurwa ngeze kuri televiziyo sanga yahamagaye umuyobozi wanjye kuri televiziyo BTN oya agenda bivugiye kuri YouTube oya noneho amuhamagaye ntiyanahamagara umuyobozi mukuru nyiri bwite nyiri gitangazamakuru bwite aramubwira ngo wamenye ko Elise ngo avuga nabi inzego za leta ngo mukorana mutenga umukoresha utenga umufitanye ayo masezerano aramuhamagara ahambwa ati wowe umbaza uburyo nkorana na Elise urindi ati jyewe ati urumva ndi umunyamakuru ahambwa ati ntabwo ufite uburenganzira bwo kumenya uburyo nkorana na Elise ni uranzi ni ntabwo urambona kwiyo mihanda yanyu ya YouTube ndireka da ati ni ibintu ni umpamagaye undi codinga sinzigere mbona n'ahantu na hamwe wabishyize ntuzibeshye umutinjuka guhamagara boss wawe aragenda ajya ku rusengero aruna twasengeraga dusengera abarwayi Imana ibakiza babahuka bakiza kandi ku nkuru nziza ku nkuru nziza amwe warantumiye amwe naragutumiye bafunze ugiye kuza kandi ngiye kuza numva ko bafunze arahaguruka aragenda ajya kubwira ubuyobozi bw'inkuru nziza ati Elise ni umwanzi w'igihugu kuki mu mwana asengera kandi arwanya leta atahana asengera niho irwa acura imigambi yo kurwanya leta abibwira umuyobozi w'inkuru nziza abonye umuyobozi inkuru nziza atabihaye agaciro avuga Elise rero komeza wikorere bampamagaye bambaza ibi nibi umurimo ukora turawuza abarwayi usengera bagakira turabaza yego aragenda akora ibiganiro ku ma YouTube atandukanye akajya kugitangazamakuru agatumira ibitangazamakuru 10 umuntu abaterize ni umugome Elise biki n'ibiki yarwanya leta ibiki n'ibiki uziko mu minsi yashize twigeze tuvuga ko ari umuntu hari abantu banyemereye kuntera inkunga ngo nubake munarambwira ati imyaka tumaranye uri inshuti yanjye kandi ufite ibitekerezo byiza namenye kumaze igihe ntanze ugira genda unyereka ikibanza ndaguha amabati ngo amatafari nguhe n'amabuye iyo nkuru yarandyoheye kandi ku muntu wese utarubaka
nubatse kandi yamuryohera rewe umuntu abwiye atari ko waretse ngaguha amabati meza ushaka nkaguha n'amatafari ukeneye ahiye byose uziko ibyo byonyine abigukoreye wahita uyijyamo agasigara kuzakora finisaje none se waba wasakaye noneho ibyo bintu numva biranejeje sha numva ni inkuru ntakwihererana ndavuga naho ibyo byose giye mfite inshuti mfite abantu benshi bankurikirana kuri YouTube nagiriye umumaro mu ijambo ry'Imana twagiranye ibihe byiza nasengiye bagakira indwara kandi ntabwo natse amafaranga kananye ngiye kuri YouTube mvuga inkuru nziza maze kubivuga baragenda bakora inama ati inzu erize ntazayubaka bakora inama ari abagabo bane oye mfite n'ibiganiro bivugira ngo ngo erize ngo hari ngo bigarasha ngo hari abantu ngo babanze ibigihugu ngo bamubwire amagambo ngo yo gusebya leta ngo bakamuha amafaranga ngo agiye kubaka inzu ngo hari umuntu muhaye kibanza ngo mwagize gute ngo ntazabyubaka bararabyivugira aravuga ngo iriya nzerize ntazayubaka ubwo bahita bakora ukuntu batangira kundwanya nyine baravuga ukuntu ndi umwanzi w'igihugu ukuntu ndi umugome ukuntu nsengera abantu ngo nkabeshya ko nkiza abantu ngo nsengera bagakira indwara nkazana umuntu ngabwiye ati wowe uze kubeshya ko wari urwaye ibi ngibi ibyo biganiro byose ndabifite birenga 15 byose nabi downloadinze ndabibika ndabifite undi aravuga ati ndarahiye do kandi ngo ni profete ni bishop yarahiye gatatu ndahi iriya nzeriza agiye kubaka ndarahiye ntazayubaka arahira gatatu ntazayubaka yakubise umutwe kuri dodani byarangiye ngo nakubise umutwe kuri dodani iyo cyane ngiye kukubaza kurahira kwe kwari gushi nukurahira yuko utazigera wubaka ntazigera nubaka kandi ko ku ruhande rumwe bari babigezeho kuko hari ibiganiro birenga 40 wowe ntabyuzi 40 uze kumbwira nkwereke stock yabyo bagukora inkuru uze kunyereka nkwereke stock yabyo uze kumbwira nkwereke n'uzwe hano kwereke hard disk mfite bagiraga gutya kugira ngo bansebye byumvikane bagahamagara ibinyamakuru 10 siko ndabyita ibinyamakuru simbizi amacano binyamakuru n'ibitangaza makuru mazima bagahamagara cano 10 bakanabyivugira mu gusoza ngo twari kumwe na cano ni ati nkurira cyakomeza urumva inkuri kagenda kagera mu bantu b'incuti zanjye uva tarikwerize erize nibyo babona rimwe babona ibyo ntibifashe ntibikunze barangira usko banahamagara garibu ngo nimfunge ubyo barayamagaye yafashe yagiye kuri YouTube aravuga ati mpamagaye umuyobozi mukuru wa Libo muvuga mu mazina ahamagara n'umuvugizi wa Libo ahamagara Minaroke ahamagara umujyi wa Kigali na karere ka Kicukiro ati nimudufatire rize mu mufunge n'umwanzi w'igihugu ndabifite ibyo biganiro bavuga gutyo sikumbwira mbikumvise ndabifite tagira ngo ni ibintu byo gukubira byo kubeshya noneho babivuze nk'icyumweru hafi 2 babona simfunzwe babonye nafunzwe bajya gushaka umuntu uza kumparabika kuri YouTube tutaragira kuri uwo muntu wenda bashatse uza kugorabika ibyo ni bavuga nyine bamagara izo nzego zose waragenzuye ibyo bavuze byose ubona nta na kimwe bashobora gushingiraho bagufunga ngo ni nguvuge ati hari imo icyo cyaba gifite ishingiro nakubwiye ngo ntago nize amategeko ntabwo nasomye amategeko ariko amategeko yo kumenya ibyo mvuga ntabwo bisaba ngo njye kuyashaka nyasome ndayazi kuvuga inkuru idafite source icyo ni itegeko rya guhana ibyo bintu byose bavuze nta na kimwe umutima wanjye ushinja habe na kimwe ahubwo ryari ishyari ry'uko abantu bagiye kunyubakira bagiye kumfasha kubaka iki inzu kubaka iyo nzu uri kubyumva ntacyo nishinja sinanga leta singira gute leta siyo iranyobewe iyo biba abantu nsengera iyo ufite leta nuri hanze wabangamiye umudendezo wa rubandi mukurayo Elize yarabuze kugira ngo leta imuhamagaze kubwo ibyaha yakoze ntabwo babonye ibyo bavuga bahamagara ati nyabuna ni mudutabare mudufatirize kuba mutaramutwereka mu itangazamakuru ko mwamufashe basanga ibyo ngibyo bavuga ni ibintu byabo biraho ngaho banyura mu zindi nzira rero kandi ibi byakozwe n'abitwa abakozi b'Imana abitwa abakozi b'Imana nta muntu uzasangamo atari witwa ngo ndi pasiteri ngo ndi umuhanuzi ngo ndi bishop abo bose bamvugaga bose n'ayo matitire bafite barwanya iki
umugambi ngo kuba ngiye kuba clients uko se nkuri ihe nabo ntacyo ntaho twabimenyaniye nitwigeze tubona namaso ku maso hari none nabonye avuga ngo yaje ngo kumfasha ngo gukemura amakimbirane y'urugo rwanje ni sura ye sinyizi umuntu akiyandagaza ngo ngwerize ngagiranye ibibazo n'umugore nagiye kubunga ibaze sinigeze mubona iwanje cyakose nigeze njya kuvuga ubutumwano bita kumumena bari kuhuba ku ruse nani yapana kumumena ahantu bita niba ari he muri Karabaye yego bari kuhuba ku rusengero rwa DPR uwo mugabo niho twamenyaniye arimo ari gutanga ubuhamya kandi yanongeye kumubona ariko yavuze ko tuziranye birenze ko tuziranye ngo yazaga no gukemura amakimbirane mu rugo rwanjye kugira ngo ubwo turi kuvuga ku mashyari byumvikane kuzwi ko tuziranye kandi imbere y'Imana yampamagaye ngiyewe reka nkubwire ibintu nkora ntawe ubimpembera kuvuga ubutumwa ntawe ubimpembera gusengera abarwayi ntawe ubimpembera mbasengera ku buntu ntabwo njya nkora ibintu bidafite umumaro ndi mu myaka iri hejuru ya 40 president ndi umugabo ukuze nshobora no gushyingira mfite umuhungu w'umusore na washaka akarongora amategeko arabimwemerera ntago ndi umuntu wo kuvuga ubusa ntago navuga ibi bintu mbeshye ndavuga ibintu by'ukuri ijana ku ijana yego urumva uwo mugabo ntaho tugize gute ntaho tuziranye na hatoya urumva ariko akagenda ari akabwira abantu Tereza ndamuzi turaziranye mu buzima busanzwe Tereza ati ntituziranye akabikora gutyo kandi mutaziranye no kujya inkuru nyine yizerwe yego rero biranze rero gushaka indi nkuru biranze ibyo bavuze biranze bagiye gushaka indi nkuru reka abo bantu ibintu twe kubitindaho umuntu yavuze ngo yaraje ngo ndi kumusengera ngo yabuze umwana ngo mukora mu gitsina ngo nshaka kumusambanya ngo madama nzanira ngo ubugari ngo mukoramo ngo ndarya ngo ntakarabye nshaka ko ubu nagize amahirwe wansuye muri studio iyi studio wayibonye nawe hanze wahabonye ubu koko ibyo bintu wakagira imana we ntungurwa no kuvuga umuntu avuga ngo yanari umuntu wabuze umwana turi kurangisha ko umwana yamubuze igitsina nayo ngiye kugisengera ngishaka iki niba yabuze umwana ari kurangisha umwana niba ibiganza biremeye ko umuntu abirambika ku murwayi koko ndabyemera na bibiri yitwemerera kurambika ibiganza kuki ku barwayi ntese nayo kurambika ku gitsina cyane kurambika ku mutwe ufite umubabaro n'umutima ariko muvuga ngo yankoze mu gitsina agiye kunsengera vraiment atankura mu gitsina ati mbona bazanye ubugarakoza amararya biriya byose ni imipango yo kugira ngo basenye ibyo mvuga abo nubatse imitima abo nigisha ijambo ry'Imana no kugira ngo iriya nzitazubakwa none se rize uriya mudamu mwara usanzwe wari umuzi uriya mudamu nari muzi yaje kusengera iwacu ariko aza yampamagaye aho twasengeraga arahamagara ati ndi ndayicuruza ndashaka gukizwa we nuko utajye kurikirana Isaro TV n'ubuhamya bwe nabushyizeho ati ndashaka gukizwa ndi ndaya kugira ngo nige nuko mba nabonye umugabo nsambanye ariko uriya mudamu yari yaje kuri misiyo aje mu rusengero rero dukusanya amafaranga yo kumufasha turamubwira ati genda urangure ibintu uzutereke imbere y'urusengero kuko twagiraga abantu benshi kandi abantu bagiraga inyota nta botike zari hafi aho namwe nti urangura amaji urangura amazi urangura ibiki byose uzutereke aho ngaho ugicuruza aracuruza abona amafaranga atangira kugenda agira imyitwarire itari myiza rero iyo myitwarire ntangiye kumubwira imyitwarire itari myiza aho niho yatangiye ndamwirukana ariko singiye mwirukanye nagiye gusaba ribu kumwinyurukanira ahana akorera nabana atwara igishoro cye atwara nibyo yaje guterekaho ariko agende ntazagaruke kubera ko ari guteza umutekano muke kandi singiye yibonaga gusa nabandi barayibonaga ko ateza umutekano muke aho rati ebana Elize nange ngomba kuhangana nawe mpaka uriya mugabo rero urumva we yivugira ko ari we waje gufungisha hariye niyo video ndayifite ati nahazajya gusengera hose tuzahafungisha bibaze ko navuye na hariya nkajya muri ndi rusengero na haraza arahafungisha uri kubyumva uriya rero yaraza amakuru ya hariya kuko uriya mugore yamuhaga amakuru umunsi ku wundi turavuga ati twe twazaga twicara mu materaniro tugasenga nubwo se ntaramubonesha amaso ku maso kuri YouTube umuntu kumubonye ni nakumubona mu nzira yari buze mu iteraniro ari ngiye uriyoboye ndi kuri zengurukamo simubone rumva rero byabaga ari umva ko n'uwo mugore ajya avuga ngo ngiye ngo nigishaga nsebye amadini mu byo agenda avuga ko ngo nigishaga nsebye amadini ngo mbuze abantu gusubira abantu mu madini ntabuzaga kuko basubira mu madini se nari mfite urusengero gihe abantu bazaga hariya bose nababaga bavuye hanze y'igihugu bavuye za
Kongo za Uganda zaye bavuye cyangwa bavuye bavaga hirya no hino mu bice bitandukanye bafite naho basengera ariko bafite naho basengera yewe nagiraga abantu batarenze 11 kandi nabo baje bate na abantu baje barwaye ndabasengera barakira babonye imvune mfite baguma aho ngaho abantu twisengera dusengera tugufasha umurimo w'Imana bakamfasha kwicaza abantu guterwa umurwayo urembye nta muntu ari mfite mvuge ngo yanditse mu gitabo mvuge ngo niyo mpamvu nta namaturo twakaga abantu uko ntago ryari idini yego hari ahantu ho kwisengera yego kuse narwanyaga ngo madini n'iki byose ngo nkuriki yego ra ni abantu bari kuza nk'abasengera bakiri ndwara bagasubirayo kuki nabafatiranye yego nuko byananiye kuba nayo bushinga idini se nari bushake n'abantu hano buhanze hari abantu wabwira ati giyewe mfite impano yo gusengera abarwayi mu barwayi 500 yo twagize ibihe byiza 300 bakiri ndwara bikagaragara urumva yego niba abarwayi 500 urumva yego ushobora gusengeramo 300 bagakira mwagize ibihe byiza hari abantu abantu benshi bashinga amadini bamwe muri iki gihe bashinga amadini bashaka amafaranga bashaka no kumenyekana ubwo siyo mpano iri muri ngiye habura umuntu witera inkunga wambwira ati washinze urusengero ngiye nkajya nsengera abantu bagakira habura uwa kurusengera bagiye bananshaka benshi bakambwira ati giye wereka twubaka insengero ubundi tujye twaka abantu amafaranga nti no mbuza amafaranga yo kubaka urusengero ntanari nanabona koko ntayo mfite ntago nabura umuntu ushyigikira iyo mpano kuko bagiye baza bakagenzura bakareba bagasanga impano irakora abarwayi barakira barabohoka koko umuntu agakira akazagenda kamara iminsi akagaruka ati nari nararwaye indwara idakiriwe narakize burundu urumva abantu rero bakaza nyine mu buryo kugira ngo bagende basebya umurimo w'Imana barwanya umurimo w'Imana ariko bahozeho ariko nibatihana amahirwe bahari nibatihana bazabizira kandi bazabihanirwa birabyo narabikurikiye numva ngize isoni Bugirisa yakora ibya nshuti yanjye yanibagirwa no gukaraba kuko agiye kurisha oya nyitegereza Elise wabonye studio yanjye ikuntu zimeze ari turimo ni hirya wayibonye ubu naba umuntu koko w'umupagani w'umunyantege nke w'umuki byose nagira ku rwego nkora mu myanya y'ibanga y'umuntu se nkajya gufata ibiryo nkabirya ntakarabye ubundi se mu myanya y'ibanga ubwo wageze mu rwego rwo gukora mu myanya y'ibanga y'uwo mugore yaba yanabikwemereye reka tuvuge ko tunavugisha ukuri ukuri kwiza kutarimo no kubeshya ugeze ku rwego gukora mu myanya y'ibanga y'umugore mukuru utari umwana ntagaba yabikwemereye none se kuki yahindukira akajya kubivuga kuri YouTube ngo yankoze mu myanya y'ibanga akabije kuvuga yuko mwaryamanye akajya kuvuga kuryamana byo ntabyo yavuze ko nta nibyabayeho nta nibyo byari kuzaba ahubwo yatinyuka ati umuntu mukuru umubyeyi ubyaye abana umukoze mu gitsina ngo ukuyemo ikariso ukoze mu gitsina umuntu ufite ibigango bingana kuri arangije agiye kuri tubiti yankoze mu gitsina atamaze kungura mu gitsina ati n'umugore ati umugore wazana ubugari ati ntungurwa no kubona ari yadakarabye ibaze icyo kintu uracyumva giteye ubwo vate ubwo tumurwanyirije hana turi guhuruza ari bimwe mudufungira ikabita mufunze reka tuzane umuntu uza kumumenasa akose kucya tagiye kurega ko kiracyawe bari gukiguhanira ubundi cyo gukora he kubona umuntu aje ngo umusengere warangiza ukajya kumuhohotera bimeze gutyo ibyo cyanwa n'amategeko yagiye kundega sinzi ikintu byagenze ashaka ngamafaranga ashaka amafaranga eh ubundi babanje kujya bambwiye ati duha amafaranga ndo amafaranga turagushyira hanze turagira gute ntayo mba nimugende munshyire hanze ntayo mba mugende rwose buriya bintu bimaze amezi agera muri 6 ese buriya byari bisanzwe biriho na bimaze amezi 6 yamaye na data bimaze amezi 6 ndambwira ntigenda nari ama audio yari amarangiye nigenda baza gano ti basi bahera muri 300 barazamuka bigera muri miliyoni nta n'igiceri cy'ijana naba mugende mubishyire ku Karwanda kuko umutima wanjye ntacyo ndega ntacyo nishinje rero jyewe iyo ntafite icyo umutima undega nje nuko nteye Brazil buriya muri ADPR bigeze bantenga pasiteri wanyashyira inyuma y'itorero ndenganya njya kumurega ku buyobozi bukuru turaburana ratsindwa barambwira ngo nzajye imbere y'iteraniro nsaba imbabazi ngo mvuganire ndavuga nzasaba imbabazi zikiye cyane akoze se yashyira inyuma y'itorero kuva icyo gihe kugeza uyu munsi ADPR kuba ntayirimo ntawayinyirukanyemo ahubwo nuko umuntu abantu banshyize inyuma y'idini ngo nakoze icyaha ntakoze njya kubiburana ndabwira nti sinzagarara imbere y'abantu ndavuga ibyaha nakoze ngo mbisabire imbabazi pasiteri wanshyize inyuma y'itorero ajye kuba ari ubisabira iki imbabazi ati nta pasiteri ugarara imbere y'abantu ngo asabe imbabazi ndavuga nti rero niba mwihagazeho gutyo nanjye ntazo nzajya gusaba mvamo gutyo guhari muri 2008 kuva icyo gihe kugeza n'uyu munsi ADPR ntiyanyirukanye nayivuyemo kubera ko
sinanavuye nayivuyemo kuko naho nayivuyemo ngo nyine n'undi uracyayirimo rega ntaho navuye nta naho nagiye njye numvuga ijya kubwirizamo ne njyamo nyine njye naravuye ni nago nakwihana icyaha ntagize gute ntakoze mu buzima bwanjye rero reka nkubwire nuko nubatse nuko neye ntago nshobora kwihana icyaha utakoze ntakoze yego oye ngo batabyumva gute barabyumva batengwa ari amajwi twumvishe ari amajwi twumvishe afite igisobanuro cyayo afite n'impamvu yayo yakozwe ni mugende muyashyire hanze gusa wakwemera ko ibihumbi bakubwira ibitangazamakuru ngo batumiye urumva wakwemera ko abantu bajyana amajwi kuvuga ngo wari ugutereta umwe musambane ariko navuze ndi ko umutima wanjye ntacyo ushinja 300 sinayabura sinajya no kuyaguza umuntu mu mushahara mpembwa ku kwezi nayashakishamo ndabwira nti ntabwo nta n'igihumbi mbaha mugende mujye kubishyira hari ari tageti gusa kujya umuntu aza kugusebye mbese jonde sinahoze mbona inkuru ya Boaz nkabonye ibintu bakuvuze hose bazengutse avuga umwana asu wa Boaz no wa Brazil no bikiri wabibonye ubundi biriya bintu bwabyo sinzi ikintu leta izanabikoraho biteye ubwoba ese uzi ko umuntu yakoze icyaha nyine ari amategeko amukurikirana kandi akari nayo amwemeza icyaha buriya uretse ko ufite ukuntu uba witereye wicecekera ukabyihorera uzi ko kirari ikirego gifungisha abantu kirari ikirego cyo kujya kuvuga ngo abantu bahuye n'ibyago birasakuje bimaze gusakuza aterega burya impamvu batwitse Boaz yatwitse iriya nzu nuko umwana afite atari uwe ari uwa Brazil ntabwo wabyumvise se narabyumvise kiriya ni icyaha kidasaba umwavoka ni icyaha kidasaba umwavoka ugenda ugatanga ikirego ibimenyetso bihari byisobanuye bidasaba undi muntu no kuruburana mu rukiko n'ibisaba ingingo nyinshi nubwo ntiza amategeko kabone niyo byaba ari byo ntago babizana kuri YouTube niyo mpamvu uzumva mu nkiko bavuga ngo umuntu arakekwaho ntujya wumva se no muri libye bahamagaye umuvugizi wa libye ntavangwa arakekwaho ngo se ngo aramutse abihamijwe aramutse abihamijwe yahanishwe ingingo iyi n'iyi impamvu abangu aramutse nuko bazi ko hari amategeko hari ibigenderaho kugira ngo itegeko rize kugera ku muntu uri muhane bimuhamye icyo cyaha buriya cyakoze hari akazi gakomeye kwirwa bavuga abantu bashinja abantu bagira bate icyakoze abantu b'Imana bamenye ko urufatiro rw'Imana ruracyagaze kandi rwanditsweho ku Uwiteka za abantu be umuntu wese uvuga ibintu na Pawulo yavuze ngo abantu muzabona bafite bakora ibintu bitandukanye n'ibyo mutuziho muzabirinde abantu birinda abantu bitwa ngo nabakozi b'Imana bakorera muri urwo rwego turikumvikana yego bakorera muri urwo rwego oya umukozi w'Imana ni ukuvuga ubutumwa bwiza no guhumuriza abantu ibintu bikora ku nkingi y'imitima yabo bibahumuriza dufite abantu bafite ibibazo ariko rewe abantu buteje akavuyo usibye ko Imana mu bushize naravuze ndavuga nti ikinyoma kirihuta cyane yego buri ikinyoma kihuta kurusha ukuri kurusha ukuri ariko ukuri yo kugarutse mu kinyoma ukuri ntikujya kugaragara kenshi oya ni kugaragara kugenda nk'akanyamasyo mu gihe ukuri kurimo kugenda nk'ishovari cyangwa se kuri kugenda nk'ingeragere ariko buryo ukuri kugenda ako niki kigenda gake de nakanyamasyo ukuri kugenda nk'akanyamasyo ariko reka nkubwire iyo kugiye kugaragara rero kugira umuvuduko ari umuvuduko indege igira igiye guhaguruka ari ukuntu ibanza gusa nk'ihagazemo gato yari irimo yiruka niyo no kumvira ongera giye ukajya kumva ko visi kizana umuvuduko ukazamuka ukuri ni kuri ya kugenda ukuri yo kugarutse kandi kugaruka gufite n'imikubuzo hari imashini zikubura imihanda zigenda zibanza guhuha ivumbi mbere yuko zihashyira intuza zigenda zifite imikubuzo ikubura aho inyuma hari ikirwe ndakimena godoro ikindi genda gikura inuza kandi gikoreshwa n'imashini imwe buriye ukuri hari ingeri nyinshi twazisobanuraho hari ibinamba tugirano bya kizungu sinzi n'uburajya nayo imodoka yawe ikinamba kisigira imashini zisigira isabune kikukuramo imyanda cyo kikamenya ko imyanda yarangiye kikagaruka inyuma kizana amazi nta muntu ubikozeho ukuri nako rero gukora nk'iriya mashini yoza imodoka igenda mu mapine ahantu hose ikuramo imyanda nta muntu uri kuyikoresha uretse kuba bakanze amabuta ayikoresha ukuri kuza guhanagura kuba rero abantu batavuga ngo tugiye mu nkiko kurega aba bantu si uko ibimenyetso bidahari ariko nanone nabo bamenye ko umujinya w'Imana ubategereje byanga bikunda
mwe muraharabika umuntu mukangisha abantu reba nkuriya nkuriya mugabo Boazi yashatse mu nduru ariko izo nduru nazo zazamwe na bari yabantu nta muryango yashatsemo twabonye uzani nduru oya baravuga ngo umukobwa umuhungu ngo kwa sebuko ntibamwemeye ngo igizi nabonye nyirabukwe kandi ariko mwana mama we basura ibyo bintu ntawo twigeze tubibona mu bukwe sinaje mu bukwe kuna burebye kuri cano yawe ntawo twigeze tubona umwe mu babyeyi yavuga ati twebwira umuntu nitumushaka ariko bantu bari handagaza baravuga ngo ntiwamushaka kubera indeshyo yego kubera ukuntu ameze batangira no guhimba amazina ngo y'ibyo ngo sebuko yagize gute ngo yamwise birarangira bivuyaho ngaho binagarutse no kwiriya nkuru igize gute ibaye barangira ati baramufunga imyaka iyi niyi batangira no gutanga imyaka ari umufunga bari bugire gute urumva kuntu ari ikibazo gikomeye kandi ibyo birakorwa ningirwa bapangoniza abapastori bari kuri za YouTube byibura hari umuntu ushaka gukora ibintu siko ndavuga gutera burya nk'umuntu witwa yakamwana ujye ugeze umubonaho yakamwana ari ibintu ashobora gukora ntwirirwa kugira ikintu uvuga bitewe n'ibintu asanzwe avuga n'imyumvire ye nuko atazi imana kandi ariko burizi ko umwuka wa satani cyangwa se imbaraga zikoresha uriya mugabo witwa yakamwana uziko uriya mwuka ubutinya abakozi b'imana ntabwo yapfa kubatinyuka Nese yakamwana ngiye umuntu utarageze guturwamo n'umwuka w'Imana namutumiye no mu rusengero arambwira tuzampa amafaranga mu avance yakamwana ashaka kumusengera kugira ngo ndeye kuyakizwa bitewe n'ikiganiro nabonye avuga kuri bonane ngo yaryamanye n'abagore ngo bameze gutya na gutya na gutya wumva ari byamunejeje ati nibyo bintu narayemo nanezerewe ndavuga ko nk'umukozi w'Imana ntabwo uyu namubuhoza kweri uyu muntu ageza yirata inda yaryamanye nazo ubu sinamubuhoza twarabonanye muhana amafaranga tuvugana ko naza mu materaniro agataha saa 10 nzamuhandi yahageze ntiyahaje yiriye avance gusa eh bariya ntashobora gutinyuka bariya bagiye ntabwo ari kugutengo yakamwana ubundi yigeze yaragiye kujya muri Amerika eh muri Amerika yagiye kujya mu byo ndabizi yagiye kujya muri Amerika yibagirwa itariki urumva ndegera musiga birangira atagiye urumva rero ashobora kuba yarabyibagiye nkuri ibintu ashobora gukora bitewe n'inzoga yanyweye n'ibiki ashobora kuvuga ibintu twavuga ati niko asanzwe ariko umuntu wasomye bibiliya akayibumbura my friend none umuntu wageze ku rwego asezeranya abageni wageze igihe atanga igaburo ryera wageze ku rwego wakora inshingano z'idini ukitwara iriya zina asengera abantu bapfuye ukagera ku rwego rwo gukora ibyo bintu none ukagera ku rwego akanwa kawe kirwa kavuma gahumanya kanduza gateranya imiryango kababaza ababyeyi kababaza abantu ariko iki cyaha iki ariko abantu bajya ntago mbiza bashobora kuba abantu hari ikintu baba baratakaje genekeza ko hari ikintu abantu batakaje mu bwonko batakije ngiye nicyo ndi gushaka kukubaza rero buriya kuvana kare urumva kuvana kare ngiye nicyo nashaka kukubaza birashoboka ko hari ikintu abantu batakaje mu bwonko no mu mutima kuko nushobora gutinyuka nshuti yanjye hari umugani abantu bajya baca bajya bavuga ngo nyine ngo imigani ngwigana kariho umugani ugana kariho ubasha kuvuga yuko imigani yose aba rukuri hari umugani uvuga ngo ntandu urivugira ubusa ku musozi urayize urawuze uwo mugani benshi rero bawugenderaho iyo umuntu avuze ati n'urugero ati ibi bintu muri kuvuga nyaboneka mu muntu abeshye ati mwagiye mu byorasha ati ntandu urivugira ubusa ku musozi urumva rero abantu n'abana beza ibi bintu wenda turimo tunajya no ku musozo rwose mvandi reka dufasha abantu nubwo ari uyoboye ikiganiro yo nabakunzi bacu twe kubarambira cyane reka duha abantu inama nibatazumva iminsi zabumvisha iminsi nitabumvisha kandi ikindi barasemera imiryango yabo nshuti bari nko barahemukira imiryango yabo uzi ko ari ibyaha ukora ukabura guhemukira famiye yawe nese buriya nk'urugero nkanjye nje umuntu akabona ndivuga ngo runaka ngo namubonye asambana na runaka n'ibiki ubwo umudamu wanjye ahageze bamuza batedera umugore wa mugabo uvuga bya bintu reka tubanze twihere abantu ubutumwa ariko ubutumwa twahera ku bakunzi bacu bakurikirana ibiganiro byacu bya buri munsi hari umugabo umwigeze abwira undi amamaga kuri telefone arambwira ngo nuramuka upfuye abantu bazakuvugaho iki si nk'ibyo byose se tekereza umuntu wirirwa mu nkuru zimeze kure aramutse apfuye yavugwaho iki oya reba ariko banza abana ko batagira isoni uzi ko hari igihe ureba komanteri umuntu agakora ikiganiro ukareba komanteri kuva kuya mbere kuyagira kuya nyuma batuka umuntu
bambwiye ko uri muzima uratekereza wumva nta bwoba mbese birasoza rya jambo riri muri bibiliya rivuga ngo rivuga ngo mu minsi y'imperuka abantu bazabikakasa intumva bikundara bibone batumvira ababyeyi batumva indashima nicyo gihe abantu bagezemo uzi ko umuntu umurebe ugasanga abantu baramugira inama baramugira inama nyabuna nk'ubu nkanjye barambwiye ati mukozi imana yirize tukumenyere ijambo ry'imana nibyo ushobora kuvuga ibintu runaka ariko bariya abantu biriya bintu bireke ukamwumvira ariko kugira inama kandi ntiho namuvugaga nabi wenda wavuze wisobanura ariko ati wikwisobanura ku muntu umeze kuriye umuntu uvuga ibintu nka biriye urumva noneho rero tukaba turimo turigusaba abakristo badukurikiye nibo ngira ngo nibo benshi banadukurikira abakristo badukurikira nibabanze barebe abantu birirwa biruka inyuma nanjye bandebeho barafata ibintu byose buriya ifi ntushobora kuyirya ifi si nziza nta muntu ushobora kurya ifi adakuyemo amahwa utakuyemo amahwa yakwica abana bacu batoye kubera intungamubiri iba mu ifi abana tubaha ifi kuko ni inyama nziza itagira ingaruka ku mubiri kandi noroshye nigogora ryayo ku ruhinja nta ku mwana utangiye kurya arayirya uragafata ukaba umubyeyi aragafata akajya akazunguza mu ntoki ngo yumve ko ntagahwa gato kasigaye katagira katangiza wa mwana nabo nibumve neza ibyo tubabwira n'ibyo abantu bavuga babanze bumve ibi bintu bigamije iki none se niba umuntu avuze ngo Elize yankoze mu myanya y'ibanga ngo arangije ngo bamuzanira ubugari ngo arya adakarabye tekereza Elize koko yakabuze ubwenge tureke n'indaya yo kukarubanda n'umufasha wawe mwubahana muri byose icyo kintu wagikora no kumufasha wawe nkanswe maraya zira aho ngaho zigendera icyo ubanze ugitekereza ubanze ukiyungura urucyumba wifata ibintu byose ngo ubyumve nk'ukuri kuko twarinjiriwe kandi ikindi nibagabanye kumva ibintu bitabafasha uzi ko hari ibintu genda kubwiza ukuri na telefone yanjye nushaka uze kuyirebamo mfite message zigera ku 200 ntabonera umwanya wo gusoma kubera iki zirananiza umukristo agomba kumva ibintu bimifitiye umumaro ibitamufitiye umumaro akabireka ubundi giye kumva ngo runaka yasambanye na runaka bamufasha asambana muri hoteli cyangwa mu maroji ngiye gufungura iyo nkuru nkahereza biramfasha iki mu buryo bw'umwuka birakumva biranyigisha iki ngiyewe rero rwose ngira internet ariko nshobora kumara nk'icyumweru iyo ngerageje kureba kuri YouTube ndeba kuri channel yanjye nkareba kuri channel yawe cyangwa hakaba titre nareba nkavuga ntariko se harya ubu ngafungura nkumva nk'iminota 2 iminota 2 impa kumva ikiri muri icyo kiganiro ngahita ndekeraho nibareke kwirwa bumva ibintu bitabafasha bumva ibintu bibahembura bibafasha bibateza imbere bibafitiye iki bibafitiye umumaro bareke kumva iby'abantu bafite inyungu zabo noneho rero reka tubwire na banyiri YouTube channel bafata umwanya wo kwakira bariya abantu bageze ku rwego bafata umuntu bakamubwira ibyaza kuvuga kugira ngo binjize hari umuhanzi waririmye ngo iyi nda nini muyimamayira ngo burya igira inama mbi iguteranya n'inshuti ukayitenguha ukayita yego abantu nibabanze bakumire rugamba Sipiriyane yari umuhanuzi ukomeye cyane ndambi abantu bakumire kugira views 10,000 ukaza kubona amadolari 8 cyangwa 9 cyangwa 12 ibyo biraguhaza wishumuntu biri buguhaze wishumuntu umutima wagize utisho utaramwije no muryo busanzwe wishumuntu umutima we uratuma umuntu atarya uratuma umuntu atisinzirira neza uratuma umuntu ahangayika urateranya imiryango hejuru ya views nushaka kugira views miliyoni byakumarira iki gusenya no gusebya abantu kugira ngo abantu bakurikirane kuri YouTube channel abantu bafite YouTube channel rero nibagaruke ku isoko babe abantu reka twe kwagura ngo babe abakristo kuko si itegeko kuba umukristo nushaka uzasenga ibyo ushaka ariko menya ko turi muri societe turacyari abantu turi mu buzima bw'abantu iyo nkuru giye gutangaza uziko izi YouTube channel inkuru batangaza hafi ya zose inkuru batangaza zindavuga izisebya abantu zose zigira ibyaha umunota 5 gusa bavuga ziba zuzuye ibyaha bihanwa n'amategeko aba bafite ibi bitangazamakuru bya YouTube channel rero nibashaka igazeti bashaka itegeko ntibashaka amategeko menshi nibashake itegeko rigenga umwuga w'itangazamakuru niba utarize itangazamakuru ni byiza rurayo na leta igusaba kubariza itangazamakuru kugira ngo baguhe icyangombwa kandi no kuba ufite ubunyangamugayo
no kwereka umurongo w'igitangazamakuru, kwereka umurongo igitangazamakuru cyawe kizagira gute kizakoreraho. None habonetse YouTube channel isaba kuba ufite telefone yonyine, buriya gufungura televiziyo mu buryo busanzwe zitubona mu mago y'abantu birahenda my friend. Njyewe nagiye gusaba rura kugira ngo nubake studio, baguhe igipapuro kiriho amabwiriza, bakaza kugusura bakareba climatiseur ufite, ntumva kuzana izubonye zose, basanga ufite ati subizayo, banga climatiseur yazateza abantu ibibazo cyangwa se subizayo, bakakubwira climatiseur zujuje ubuziranenge akaba ari zo ugomba kwinstalamo, bakubwira n'amatara ugomba kuba ufite, bakubwira na computer ugomba kuba ufite, na kamera ugomba kuba ufite, no kugaragaza aho inkuru zitegurirwa z'amashusho n'amajwi na video, ibi byose ukabigaragaza. Noneho YouTube je rero ntago ibyo bigaragara, ntaho bajya gusinya muri RDB muri rura, urasinya ukabuza umurongo ntarengwa ugiye gukoreraho igitangazamakuru cyo giye gukoreraho, bakajya bana kugenzura. Hano rero YouTube arya sinya Amerika, niyo muri Amerika upfa kuba ufite amamega ukagenda ukayifungura. Ubu n'umuntu asigaye agenda akicara kuri wireless leta yagishyira ahantu mu centre runaka, umuntu akayicara ya uploadinga kubera ko yabuze amafaranga yo kugura iki mega warasabwa mega gusa na telefone fotora, ibyo birahagije. Ibyo rero kubikora ntibiguha uburenganzira bwo gufata ibintu byose ushaka kuvuga ngo bivuge ubishyire ku karubanda. Abagore bananiranywe n'abagabo mu ngoro kaza tumuga wanjye ntibyagendaga gutya mu buriri, wowe ubyakiriye ufite icyo gitangazamakuru cyawe uri gutangariza ibyo ayo makuru, nawe uri umwe nkawe warubizi. Erega erega n'utwari tegeko rivuga ngo ufatanywe nk'ubiye kamera yanjye cyangwa yawe bagufashe iyi kamera yibwe, wowe ni waruzi ko wayibwe, bagufata nk'igisambo cyagize gute cyayibye, uri umufatanyabikorwa w'igisambo, kamera yawe deja babonye ibimenyetso byuko ari iyo wa muntu kandi banayimuguriye, wanayimuguriye mu buryo bwujuje n'ibyangombwa mwandikiranye, bahita bakwambura iyo kamera nayo bakakujyana, ugakora iki? Ukajya kugaragaza igisambo kigize gute kiri. None iyo bakubabare ntibagufunge, bakubwira kuzishyuza cyagi cyagisambo kamera watanze amafaranga yawe bakayiha nyirayo wayibuze. Ibyo bite byumvikana ngo ngiye n'intumira umuntu akaza akavuga amagambo mabi, nahanwa nawe azagira gute? Azahanwa. Ninzego rega zifata nabonye bafata umuntu wavuze ngo yanguye amaraso ngo ya Pastor Theogene, kuki bamufashe nibafate banyiri bariya bitangaza makuru? Kuko nibo batangaje ziriya nkuru ziragenda zirakwiragira, umwe ntacyo yakoze wenyine, umwe yatanze mikoro undi arabifata abyereka rubanda bishyira public, uriya se umufatanya bikorwa w'icyaha se we. Ndabona warakaye mvuze birakaze birakaze. None se ubona none se nago wabonye iyi studio, buriya hari ibikoresho wabonye, hari nibyo mfite mbitse, mfite ibikoresho yego si byinshi cyane, ariko ntibyananira kugira kamera eshatu, computer zo ndazifite zihagije, mfite computer enye nzima nziza rwose zakora montage. Ubu se kuzana abantu bakaza bakajya bavuga nka biriya birananiye, sinzi se ko byinjiza ariko narabyihoreye. Hari n'igihe nazaga umuntu ngo dukorane nkumva arambwiye ngo nudakorera muri uyu murongo ntaga amafaranga azaza, ngo rega w'indenganya ngo abantu ntibinjije, ngo nako ngo abantu ntibarebye, reka dukorere muri uyu murongo, ntiniba bikunaniye reka tubarane utahe, nkabarana nawe akagira gute agataha. Kubera iki? Sinshaka kugira ngo nzabazwe ikintu umunyamakuru yaje gukora. None se ntago royo FM baye nani, hari radio yafunzwe pana royo, radio yitwa Ubuntu Butangaje yavugiweho n'umunyamakuru ibintu byo kuvuga ngo apfobye umugore. Uziko bahise uwo muntu yahise ahunga, arahunga aba mu gihugu, hari ku gitangazamakuru cya royo nani cya ntuza cyari cy'umuzungu w'umunyamerika, hari bahise bayifunga bayikuraho kubera ko yanyuragaho ibintu n'ubundi biteza akavuyo. Bavuze ati umurongo wadusabye siwo, kandi ntiwajya kubarega ngo batsinde, kuko kira gitangazamakuru leta yari yaragihaye cyangombwa cyari gifite umurongo ngenderwaho, yawe deviye rero rurifite uburenganzira bwo guhita gukatira neza direct. Yego, kucyo wasabiye kuko icyo baguhereye icyangombwa cy'igitangazamakuru cyawe ntago ari cyo uri kugira gute uri gukoresha. Iryo ni isomo rero banyira ama YouTube mubanze mu byumva abantu mutumira, hari nabo bagurira bakabaha amafaranga kugira ngo baze gusebya abantu, ibyo bizabagaruka. Namwe rero muhabwa amafaranga kugira ngo muze gusebya abantu kuri za YouTube, mwitegure ko abazabishobora bagashishikara bakajya mu mategeko, muzabihanirwa. N'uzavuga ngo yampaye amafaranga ngo nze kuvuga ibi, muzabihanirwa. Ibyo bintu nimubyirinde, ni bibi, birababaza, birasenya, bisenya umuryango kandi namwe birabasenya. Nese bwira nkuriya mugore wansebeje
buri hari dini yajyamo yego bamwakira ariko nta mirimo bamuha kuko byanga bikunda niba ari kuvuga ngo Elise byagenze gutya nunda zamugira hamakenga najya gushaka akazi bunaka isura ye barayibonye abantu bazatinya ukamuha n'abana be ni nese uyu muntu utinyuka kuvuga ibi bintu reka tunavuge se bibayehora reka tuvuge niba binabayeho byari ngombwa kuri YouTube abantu banamenye ko hari ibyaha bijya mu mategeko bitajya kuri YouTube uzi kuriya muhungu wavuze ko ngo yanguye amaraso ya Pastor Theogene ngende namwihamagariye ntungurwa nuko muhamagaye ari kundi coding arandi coding aragenda byumvisha Pastor ndambira ni ibyo bintu uvuga niba ari ukuri wagiye muri ribu ribi kabigenze kareba ukagenda ukayisobanurira ukuntu ibyo bintu bimeze gutyo niba ari ukuri ko kuri kuvuga umutima ukumva ko ari ukuri uhamanya no kuri hari abandi babigenderamo niba ari ukuri genda utanga amakuru muri ribu uva kuri YouTube noneho ribu yo ifite uko izakurikirana ibyo bintu izagenda igere ku makuru ibyo bintu bihagarare naho kubivugiraho ngaho niba ari byo waburiye banyiri kubikora ibimenyetso babihisha bakabizimanganya ni kandi nibubeshye nabyo bazabiguhanira kuko uravuga ibintu bibabaje kandi biteye ubwoba urumva tekereza kuba ubu uyu munsi munasigara atinya no kuvugana n'umuntu umuntu aguhamagara ariko kuri coding akawudi yazajyana ibunaka kugira ngo bagashyire hehe kuri YouTube ubu abantu basigaye batinyi telefone uravugana n'umuntu arimo kuri coding kugira ngo ajye gushyira hehe kandi telefone ari yawe sha kandi telefone ari yawe wiguriye rwose urumva rero abantu nibave mu rujijo nibave mu rwunga bangabo bareke gukurikira ibintu bidafite umumaro nibakurikira Yesu Kristo nibasome Bibiliya izabafasha mu nsengero zabo nibasenge bareke ibyo bigishwa ari ukuri kandi bitabaye ari ukuri Bibiliya irahari Bibiliya ni umuyoboro ni umuyobozi mwiza utwereka ibyo twizera byose hari umuntu umwe ufite kwizera kuri nyuma ya Bibiliya umuntu uvuga ko azajya mu ijuru ndakubajije hari umuntu numwe uzi ubaho wizera ko azajya mu ijuru ufite ibyiringiro yizereramo bitanyuze muri Bibiliya nawe yaba yarabikuye se iyo dusengera abarwaye tubyizera kubera ko Yesu ni intumwa bagize gute babikoze imirimo yose dukora muri Bibiliya yo kuvuga ubutumwa tubuvuga kubera ko dufite umurongo abandi bawukoreyeho nubwo abantu biga theology ariko hari cyo Bibiliya igenda itwereka Bibiliya iruta theology Bibiliya itwereka uburyo Yohana yaje uburyo Yesu yaje amukurikiye uburyo Yesu ajya mu ijuru intumwa zakoze byose tugenda tubibona iyo ni inzira umukristo akwiriye kumenya ntazagira nuvuga ngo ngiye ngo baranyobya bakuyobya gute kandi Bibiliya ariho twese tubikura niho ubu uyu muyoboro uri nibave gufata ibintu by'ibiroho biri ku YouTube bidafite umumaro binjire muri Bibiliya basenga Imana batuze ikindi abantu bamenye kugira ibanga abantu nibagire nibanga niba ari nabyo bika ibanga ubu ni iki kintu kiri kwigisha abantu hano hanze kuko gituma abantu bahaguruka kuvuga ibintu bidafite umumaro kuko ni umuga warabyumvise na utarabyumvise benshi barabyumvise umuntu akaza hari atwaramubonaga ari umukristo wasengeraga mu idini rwose ati ngiye kintu twapfuye n'umugabo wanjye ati ninjoro mu buriri ati byagendaga gutya ujye ubumva biriya se bimaze iki koko umuntu w'umubyeyi umuntu w'umugore wabyaye aratinyukagaza kuri YouTube ngo ngiye n'umugabo wanjye mu buriri byagendaga gutya ibyo ni ibintu uriya numuri mubera hiherereye utavugwa numurimo kandi mutagatifu uzi ko n'abapasiteri yo bigisha abantu inyigisho z'umubano hari byo batinya kuvuga bakabura inyito yabo aho batagira none umuntu w'umugore aratinyuka none birababaje nk'umugore ari bo bantu bibiri ivanga mwigana ituze kandi abarundo bitona abapfasoni n'abantu bagira amasoni ntago bavuga ibintu byose bibonetse ariko umuntu avuga ati umugabo wanjye byagenda gutya kandi ngo ari gutanga inkuru iyo ni inkuru imeze gute abantu nibabe ba mutima w'urugo abo bagore babe ba mutima w'urugo niba utakirurimo komeza ubika urugo rwawe mu mutima wawe none niba warababaye warahohotewe jya mu nkiko icyo nkundira inkiko inkiko nizo inkiko zibika ibanga nshuti yanjye none se ubu wari wabona uretse nk'abanyamakuru bajya gushaka nk'imyanzuro kuko imyanzuro urukiko rukasa urubanza imyanzuro ibihari yego hari aho bajya kuyireba wari wabona urukiko ruza kuvuga ati ba bantu bishe ba bantu twarabafashe bigenda bitya urukiko iyo rwamije icyaha bakujyana muri gereza birangiriye aho ngaho niba rero wararenganijwe gana inkiko wiza kuri YouTube inkiko zikurenganure kandi zakurenganura mu buryo bw'ibanga nese wari umva urukiko ruvuga umuntu watanze amakuru umuntu watanze amakuru ugiye ugatanga amakuru urukiko rukubikira ibanga barinda bafunga umuntu ebantu ujya wumva ngo twahaye nimero runaka y'umuntu watanze ubuhamya niho bakubikira ibanga bakamenya n'ukuntu ibintu bigenda ntabwo ikindi YouTube ntikemura amakimbirane YouTube isikemura amakimbirane
ninde suri buyakemure ahubwo iteza amakimbirane kuza kubwira abantu ikibazo cyawe cyo mu rugo YouTube iragwikora hikira gufasha iki none none nibyo abantu bakoraga ngo abantu bareke ko babafasha nta muntu wagufasha urimo uvuga ibibazo byawe by'urugo rwawe n'ukuntu byagendaga mu buriri nta wagufasha rwose cyereko udafite ubwenge yagufasha se ari gukibyira bari kuvuga ati ararwaye ndikwibonesha amaso ko arwaye ararembye nibyo avuga ndumva bifite ishingiro umwe avuga ati umugabo yantwikiye mu nzu wenda tukabona ko yagutwikiye mu nzu hari ibimenyetso bigaragara sava icyo giye tura wowe uraza wishongoye wa defirije umwe z'ukuntu rwose urakeye ati umugabo wanje ati buryo yajyaga nk'ubitango tukabona bite na makeup bona rwose bari fierite y'ibyo barimo bavuga bona yibashimishije kandi ibanejeje ni nacyo cyatumye mfata umwanzuro wo kutareba YouTube icano turi hano n'aba basore uri kuri kamera yakubwira sinjya ndeba YouTube icano kubera ko computer yanjye aho mba ndi internet biriho birumvikana nshobora kubona haraho nshobora kujya gushaka amakuru nshobora kuza nshatse kumva ubutumwa bwiza nshobora kuza kuri zaburi nkumva amakuru nkajya n'ahandi wenda kubitangaza amakuru bimwe nkumva iki nkumva amakuru nzi ko ari amakuru meza iyo nshatse kumenya amakuru asanzwe mfite televiziyo mbaho yitwa BTN cyangwa se niwe ntayumvisha hari ibitangaza amakuru kuri YouTube bigira ukuri ujya gushaka inkuru akaba tahirahira gutangaza inkuru idafite inkomoko yayo ndetse mbere yuko anayitangaza akabaza muri ribu kwayo makuru bayafite iyo kuri ribu batamwitabye inkuru ntashobora kuyisohora kubera ko adafite fakte y'ibintu agiye kuvuga reka rero dusubikira ahangaha ntekereza ko n'ubundi kwigisha n'ugozaho ntagaruka kurambirwa duhora nyine tuvuga kugira ngo abantu b'Imana bamenye ukuri bagarukire mu nzira kandi n'ubundi ijambo ry'Imana bavuga ngo itwihanganira idashaka ko ari umuntu n'umwe warimbuka nayo mpamvu ushobora kwibaza uti kuki abantu nk'aba ngaba Imana atari bo yemera ko bapfa kuki atari bo Imana yica bakava mu nzira hari abibaza gutyo kubera umushinya n'agenda baba cyane ariko mu bumana bw'Imana Imana yahitamo yuko umukiranutsi apfa yahitamo ko umukiranutsi apfa kuruta ukiranirwa cyangwa se kuruta umunyabyaha kuko Imana ibishaka yuko nawe yabona amahirwe yo kwihana akabona ubugingo rero uko Imana yihanganira abanyabyaha niko natwe abakristo tuba dukwiriye guhora twihanganira nyine abanyantege nkeya kugira ngo turebe yuko byakunda yuko bahinduka nubwo ari igihe kigera nyine amategeko yo mu isi akabona ko wa muntu nyine akwiriye kugororwa mu bundi buryo ariko twebwe nk'abakristo tuba dukwiriye gukomeza kwihanganira abantu tukanabasengera Imana gusa nanone abantu bakomeze bibuke hari ikintu kimwe abantu bakwiriye kuzirikana njye nanatinya cyane uzatinye umukristo wagufatiye ibihe akagusengera kandi agusebera ibintu bibi kuko wananiranye ntabwo reka ngo urugero uranahirize abantu bakugira inama abapasiteri bakugira inama abantu baraguguye abantu bakwandikiye ama message baraguhamagaye bati rwose rize wahindutse wagiye mu murongo muzima kuri kwangiza ibintu wagize ukanga abantu bari gufatira amasengesho babwira Imana agahindura urimo urabatera niyo kugwa amahoro oya n'ubundi hari by'Imana yumva rwose biragoye yuko byakugwa amahoro ubundi rega umupagani arasayisha Imana ikamwihorera neje ubundi nabonye muri Nigeria umuntu atwika bibiliya avuga ati barababeshya ibi nibyo abazungu atwika impapuro akajya aca impapuro ahera mu itangiriro agenda atwika ageza mu byahishwe na cya gifuniko arayitwika numva amagambo yavuze yo gusuzugura Imana ndareba ariko Imana nk'ubu kweri nk'uyu muntu ariko Imana nyine itandukanye nuko tugira gute dutekereza ko hari igihe abantu bibindenga kamere noneho kubyitwa umuntu usenga buri umuntu wigeze amenya ukuri iyo akomeje kuyobya abantu na Yesu yaravuze ngo ugusha umwe muri abo bantu ikimukwiriye ni uguhambirwa urusyo hehe mu gatuza bakamujugunya mu nyanja ibaze ariko uruvuga urugero bagushyize ibuye mu gatuza n'umurambo we ntuzagaruka Yesu yaravuze ngo ugusha umwe muri abo bantu ikiba cyiza ni ukumushyira urusyo mu gatuza bakaruzirika bakamwohereza kugira n'umurambo we utazagaruka n'Imana igera igihe ikarambirwa imikorere y'abantu abantu bakomeza bakora ibibi bakora amafuti bakora ibyaha irahana Imana kandi nta nubwo ari nayo ibihanya nshuti yanjye nta nubwo ari Imana ibihanya rwose oya
ahubwo umuntu ahanwe no kutumva ningaruka zo kutumva cyangwa icyo kiganiro uzagitegure cy'ikuna nova Imana irahana tubwira abantu kuno Imana idahana ahubwo bahanwa nibyo banze n'uburyo banze kumvira Imana ahubwo Imana none Satani akagira gute akaba ari ubahanisha ariko Imana ishaka abantu baturaho mahoro baba mu bintu ba mu buzima bwiza ariko nubuza abantu amahoro ukabuza abantu ituze ukabuza abantu ibyishimo nukuri Imana izagukumbanya izagukuraho izemera Satani agukureho uveho kandi ikibabaje disi uwo muntu akanarimbuka sebere abantu bajye batekereza ko imfa rebyiri karimbuka ukabura ubuzima ukabura ubugingo neza neza ukazazukira ku kandi usize n'inkuru mbi kandi usize inkuru mbi gusa se none se ubu wakagira Imana we tujye tuvuge ega abahanzi bakera nabyumva na ntuza byumva rera biririmbye ngo mbese waba usize inkuru kimusoze ngo wabugiye bavuga ngo wari ruvumwa ngo cyangwa waba usize inkuru mbi musoze ongera ngo nabana bawe buri uzi ko hari igihe umwana umubyeyi ashaka gukora ibintu bibi cyane umwana yajya gusaba ahantu akazi akagira gute bakakamwima bakakamwima harakana amerutse kuganiriza kuri YouTube yanjye kavugaga ibintu bihara bikareta kavuga uburyo leta ikora nabi n'ibiki byose papa we arafunze nambwa ndumva rushaho ufite imyaka 17 uri mu rukwibuza amahirwe papa wa afite ibyazira none nawe uri kuza ati dore sigaho reka have ejo utazabura kwibonera amahirwe kujyana hanze ntujyeyo kubera kurwanya leta ejo tuzagera ahantu umuntu agatinya kugufasha kubera kurwanya leta ntawe irwanisha amagambo wa mwana tuza ceceka byihorere urukubyumva urumva nk'uwo mwana uziko namushyize kuri channel yanjye abantu bakajya bahamagara ngo rizengo yari yaratunaniye uwo yari yaranze kumva nageze igenda mwigisha arumva cano zarazifunga aza kuri YouTube itinda saba abayobozi b'igihugu imbabazi n'abanyarwanda muri rusange amahoro nako imbabazi sinzongera hari nabancukaga ngo mvuge ngo habayeho genocide ebyiri ngo ariko bo bose nabumviye ngo ariko harabambwiraga ati mwana ati courage uwo mwana yandikaga titre wareba ikiganiro kumva ubwawe ugize isoni zo kugifungura kubera titre iriho neza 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 ndavuga ndireka muhamagara namuhamagara ndamuganiriza ngira amahirwe muganiriza neza numva aranyumvishe arangira ngo ati niba nawe ratwambwiye neza atabandi barambwira ngo nose ingenga bitekerezo ya genocide umwanda muganiriza cano zaraziheba azano dukora ikiganiro asaba imbabazi nagenda ku murongo mwiza uwo ibintu bigiye kumugendekera neza ariko amagambo yavugaga nuko ntago ari buzabone passport muri iki gihugu agiye hanze hari amahirwe atari kuzabona oya icyo kiroroshye icyo kiroroshye ariko umuntu ukora ibyanke ibyo ngibyo hari amategeko abagomba kumenya kandi akomeye urumva leta arayigereka duhora ariko yakoraga ikiganiro wowe ukahita urumeza ruraje ndavuga nti uyu mwana nge ntago hari baramuganirije reka nge ngerageze nabanje no gusenga nabandi Imana mfasha uyu mwana nyumve aranyumva araza dukora ikiganiro cyo gusaba iki imbabazi abantu be kwigirira nabi rero bagirira nabi n'abana babo n'igihugu cyabo imiryango yabo inshuti zabo yego reka ngushimire cyane rero uraza gusoza uduha nimero zawe ndabizi ko abantu baba bagukeneye ari benshi n'ubwo babigoye nyine kuba bose babasha kukubona hanyuma udusengera Imana kandi nkomeza no kuvuga ngo ukomeze nyine wambare imbaraga kubera ko ibitero by'umwanzi byo biba ari byinshi igihe cyose umuntu aba ahagaze yiteguye gukora umurimo w'Imana abagomba no guhagarara yiteguye kurwana intambara ziturutse ku mwanzi cyane ko watubwiye muri Nehemiya yuko ijambo ry'Imana muri Nehemiya 4:4 niba atari 4:4 haravuga ngo abubakaga ababaga bikoreye n'ababakoreraga ngo bose buri wese yubakaga ariko uko kumwe kubaka ukundi gufite intwaro intambara yandi magambo ni ugukora umurimo w'Imana ariko ufite n'intwaro zose z'Imana kugira ngo igihe cyose Satani aguteye nyine umuntu aba ari ready kuko uko byagenda kose ibi ntibyenda guhagarara izi ntambara duhura nazo ntabwo zenda guhagarara ahubwo zakomeza kwiyongera kuko abantu bajya batekereza akarengane ko mu minsi y'imperuka bakagira ngo ntikaraza cyangwa bakagira ngo ari igihe kizagira kaza ariko no kuba byonyine kuba byonyine umuntu ashobora guhagarara ku isi yose akaguharabika akavuga yuko waryama wakoze mu gitsina cy'umugore uri kwitirwa kuri gukora umurimo w'Imana akarengane karuta ko nakahe akarengane ushaka nakahe imbere y'abantu n'imbere y'umuryango wawe nta karengane karuta ko ngako kubona umwana wabyaye ugiye gushaka icyo kintu cyumvisha ubwabyo
acyumvisha umudamu akacyumva ababyeyi bayo akabyumva kera. Umuntu warabizi ko kera mu bihe bya kera nyine civilization itaraza u Rwanda rutaratera imbere cyane ubwo twe twari tukiri batoya, hari abadamu bagira gutya bakihagarika ku ntuzi bakihagarika ku nzira akagenda agaca hepfo akajya nk'inyuma y'igiti akihagarika. Niyo wabonaga umudamu amanutse gato ubona ataye inzira warihutaga wahitaga wiruka utamureba ntushaka no kumenya ko icyo kintu agiye kugikora ukiruka ukagenda ariko uyu munsi wa none yewe n'ibintu bibera mu cyumba abantu basigaye babidusanganiza. Ibaze kumva rero ibintu nk'ibyo ngibyo twakuze tudashaka kumvisha amatwi yacu abantu babigusanganiza ngo papa wawe yakoze ibi nibi cyangwa se runaka akoze ibi nibi. Ni ibintu bikomeye cyane, ni ibintu nyine tugeze mu isi ikomeye kandi igoye. Ariko nashaka kubwira abantu yuko akarengane ko kariho karimo karakorwa. Niwumva umuntu ahura n'akarengane kameze gutyo umenye yuko itorero ry'Imana riri kunyura mu bihe bikomeye kandi bigoye. Niba nawe uri mu itorero ry'Imana umenye yuko nawe ntago bigusize, ariko dukwiriye nyine gutwara intwaro zose z'Imana. Reka rero nkwemerere udenemero za nyuma tuze gusoza n'isengesho kandi Imana ibahe umugisha mwinshi kubwo umwanya twafashe. Nawe wakoze cyane, Imana iguhe umugisha n'abakunzi bacu, Imana ibahe umugisha kubwo kumara umwanya ungana gutya badukurikiranye kuwageze ku musozo w'iki kiganiro. Imana imuhe umugisha. Nimero yanjye ni 0788 42 63 35 0788 42 63 35. Ukeneye kumvugisha mpamagara. Iyo umpamagaye inshuro imwe sinkwitabe, uhamagara inshuro nyinshi. Ngewe ndakwihamagarira kuko telefone yanjye ihora muri silence, iba muri silence kubera abantu benshi bamamagara. Icyo gihe iyo nkeneye bifatika umpamagaye inshuro nyinshi mpita nguhamagara. Imana ibahe umugisha kandi bagire neza. Dusenge mu izina rya Yesu Kristo rifite ubutwari, izina rifite imbaraga, Mana uri uwo gushimwa kandi uri uwo kubahwa. Hari byinshi twavugaga byonona ubugingo bw'abantu, byonona sosiyete, byonona bigenda bivugwa hirya no hino bidafite umumaro, bidatanga agakiza, bidatanga ubuzima, bidatanga ibyishimo, ahubwo bitanga imibabaro mu miryango. Izo mbaraga mbi zose abadayimoni bazamukiyemo zo kurwanya no guhiga abakozi b'Imana mu buryo bwo kurenganya umurimo w'abakozi b'Imana, Mana niyo kugira ikintu ukora muri iki gihugu, ugatanga umucyo, ugatanga ubuzima, abantu bakamenya, bakagira umutima ubahana ubabuza gukora ibibi mu izina rya Yesu Kristo. Kandi n'abakristo turabasengeye kugira ngo ubahe kumenya icyo bakwiriye kumva n'icyo bakwiriye kumenya kuvuga, ubagirire neza, ubereke ko bakwiriye gukora ibintu bifite umumaro, bifite umuryango, sosiyete, bifite ubugingo bw'abakamaro mu izina rya Yesu Kristo. Ubarinde isindwe ryo mu isi, isindwe ryo kuma YouTube ridafite umumaro, ritabafasha, ritababohora. Kandi ukomeze kutugirira neza, twese turi gukora mu gihe kigoye umurimo wawe, turawukora mu gihe abantu batabyumva, batabishaka bamwe na bamwe, ariko hari bake beza babikeneye kubyumva, bibafasha kandi bikabahembura kandi bikabakomeza mu izina rya Yesu Kristo. Komeza kwigaragaza no kwihesha icyubahiro, ukomeze gukora imirimo n'ibitangaza, kandi ukomeze kubana natwe, ukomeze kutugirira neza, ukomeze kwagura izi YouTube channel zombi zose, kandi ukomeze kuzinyuzaho ibintu bifasha abantu, bibafasha muri uru rugendo, bakabohoka, bakamenya ukuri, bakamenya ijambo rya ribabatura kandi ribabohora. Urakoze rero, komeza kutugirira neza, ukomeze kudufasha muri byose, ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen.